namba uno yiryo nino ndacyari wa musobanuzo umuceye utunganya ukomoka ku ntumwa banyita Rocky Mambo Flippy kano kari mu gasozera twirebera agahinde ku mwaka akagande kasotse kicyumweru bimeza bite rero nyuma ya FE ari kumwe na Sean Paul bakubwira bati give it to me Mambo Flippy ari gende wa filme ngiye kubaye ubwenge kibuka abana bavuze ngo rokamaze iminsi adahari ngo kandi utinduzi kuzakuma nje narakubwiye ngo iyo migani ya kinyarwanda yose narayivuguruje nje igihe cyose nagendera n'icyo nazira ngaruka nyica magini bimeza bite rero none bari abana babavuga bari abana n'ubuvuke nje nduburere kandi uburere buruta ubuvuke bari abana babavuga ni ngoma ngabinduru kandi nandurirwana ni ngoma je ubundi ndi yango mitwika Mambo Flippy ifu e tureba Krrish gatatu ireti croshan Priyaka Chopra ibyamamare byo ni byinshi bimeza bite rero reka twumve Sean Paul Na kubwiye ngo filime yahuye na Rocky agaoka bakahuye n'umunyutsi agaoka ahuye n'umunyutsi bimeza bite Okay Yeah give it to you niko karirimbo kabagereho abari hanze mubanguka na kubwiye ngo uyu munsi ni party turaryo show uyu munsi ngiye kwica majini Undi narakubwiye ngo uyu mwaka ven tugiye kwica majini none mbereke ko burya nta n'umwana unyara ku kabari Misensek nta mwana unyara ku kabari ya kefu ari kumwe na Sean Paul abari hanze mubanguka Yeah, I heard about it happening. I never thought it could be. Okay. Looked into my eyes, things he doing to me. He caught me by surprise. He opened up my life. He wasn't like them other dudes. I wanna be his. Be my solitaire. E for E. Told him don't be scared. My mission, making mine. Forget the rest, they ain't prepared. He said he liked my style. I said I like his lips. He took my hand in his hand and he told me this. Mambo Flippy. Give it to you, girl. Sean Paul. Kirabiranya. Akiswe Krrish gatatu ejo bundi nabaye rimwe ko imiriga ya bakubita kabiri Krrish rimwe nagwa Krrish kabiri iyi ni gatatu give it to me girl Mambo Flippy You ever met a dude you can't get out your mind you go to sleep he in your dreams he with you all the time this ni nja nayo kubwira twarura n'umuhungu wawe ndutabasha gukura mu bitekerezo she said he was her dude I said is that a fact she said I let him go and play but he always come back ati ninjerutse kubabagara ambwira tu umusore muri kumweregana isheri wanje mba namuretse ngagenda abanca inyuma ariko nubundi birangira ngaruki ariko bashaka kunsenyera Mambo Flippy I wanna rock your world Mambo Flippy kano kari bakabagereho mwese Rocky give it to me girl yeah muri tayari turebe Krrish gatatu nakubwiye ngo uyu munsi turirukana majini sigaye nicana alien DJ Bullet in the cruise aho kuri 40 Okay give it to me give it to you yeah give it to me give it to me give it to you make give it to you come on give it to you come on hey give it to you make give it to you Fabrice mahoko ndakuruzi yake Mambo Flippy give it to me girl izi ni za filme zisobanuranye ubwenge zisobanuranye discipline zisobanuranye ubunararibonye izi filme zisobanurana n'amafaranga noneho ntagaringa babana basobanura batanari ubundi barabana babari yoke Mambo Flippy zisobanurana amashuri zisobanurana n'ubwibone noneho ndatwika ubundi ndumwe ndi n'ingagari noneho ubundi nge ndumwe yabimesa bite nuko dutangiye filime yacu Rocky ndatwika iyo nuko dutangiye filime yacu aba ni abagateguye mwibutsa ku isonga hari Rocky entertainment kugira ngo abadj ibikoresho by'ubwenge bagereho nanone ni uruhare rwa united ifatanije na true art entertainment nayo wa musanzu wa usanzwe ukawutangira igihe kugira akazi tugasubize ku murongo bari baragatesheje agaciro harajemo inkandagira bitabo harimo abana baza gusobanura batariye ewe gaye
Mwariye. Misenseke. Ndatwika. Ubundi narakubwiye ngo uyu mwaka wa vetiveti. Ubundi nibwo ntangiye agasobanuye. Ubundi mbere sinakoraga agasobanuye. Nari nyiri kwishyushya. None ibaze ibintu ngiye gukora. Ibaze. Yaba nabamenyemo amafaranga ndakubwira ngo muze mwamamaza amakampani akomeye dore aba yaramamajemo ugasangura uri kunzanira amafaranga ngo nayo ngubangize kuri filime gutya. Amitaba cyane baramushimira cyane. Nasirudini Sha baramushimira cyane. Yakinye mu gice cya kabiri. Nakiberetse ne wari debande mu gice cya kabiri Nasirudini Sha nayo baramushimira cyane. Nuko tugiye gutangira filime yacu. Music on T series. Bano bagabo baratwika. Yano kutugatangira filime kacu. Abari hanze mubanguka nakubwiye ngi ni ya filime byiburi soka rimwe mu myaka 200 umusobanuzi ngendi umwe undi musoro meze nkanje avuka byibura nkanyuma y'imyaka 200 kwise bandu umwe none undi ni ngagare iyi kahani shuru hoyiti abnormal uyu mugani watangiye ubwo havukaga umwana witwaga Rohiti wari ufite ikibazo mu mutwe ibitware ibonye mu gice cy'ambere batangiye kutubwira ibi byose ikintu byatangiye ati inkuru cyangwa se uyu mugani watangiye umwana waravutse kera ufite ikibazo cyo mu mutwe ndetse umwana yaje gukura ku mubiri ariko mu mutwe n'ubundi ugasanga atekereza nk'umwana mu gice cy'ambere mwana ibonye muri ko yimiriga yakini gice cya gatatu Krrish uburyo yavugaga imico yabonaga kari umwana ariko yagomba kwishyura igiciro cyo kuba ari inzira karengane nibwo yagiye ahohoterwa yarakubitwaga nibwo yaje kujya gusenga Imana avuga ati wa Mana yo kuri umunyembaraga ndakwinginze Imana ndakwinginze nanjye makumbaraga zawe ibitwara bibonye muri ako gace k'iwabo umuriro warabuze aribwo hamanutse icyogajuru cyamanutse muri iryo joro mu gihe iwabo Rohiti uwo munsi yahuye na Jadu ikintu gice cya mbere ku imiriga narakiberetse ati uwo Jadu yaje guha Rohiti imbaraga ndetse arahinduka ati Rohiti yaragigira imbaraga zidasanzwe aza kwamamara hirya no hino ubwenge yari afite n'imbaraga umunsi umwe yaje kwakira ubutumire bw'umugabo witwa Rebonye mu gice cya kabiri uwamutumiye yari umudokteri w'icyamara bitaga Sidati Aria niwe waje kumutumira Rohiti Mehra bari kuba natumye utegereza cyane Sonia Mehra ke hadi bibaje rero Sonia Mahira kibiti Rohiti arbaho nishaka hadi chudu umungwe Rohiti n'umukazana we baje gupfa ndetse aza kubyara wasigarana kuzukuru bakitaga Krishna ariko yari afite ubwoba ku munsi imbaraga z'umwana Krishna zamenyekanye hirya no hino ku isi bazamumutwara nibwo yafashe umwana ajya kumutuza ahantu mu cyaro cyakore twarabonye mu gice cya kabiri ariko nanone buriya ibigomba kuba byaje kwishakira inzira yabyo binyuze mu rukundo Krishna akurikira urukundo rwe muri Singapore aho yaje kumenyera inkuru y'ukuri ku muca umugongo yamenye ko papa we Dr Rohiti Mahira twarabonye mu gice cya mbere yari muzima ndetse rero afashwe nk'imfungwa n'uwitwa Sidati Aria icyo gihe Krishna yaje kuba yarema amateka ubwo yambaraga masike atangira kugenda atabara Krishna abantu batangiye kumwita umurinzi abandi bamwita inshuti abandi bamwita intwari idasanzwe aribwo we yaje kwiyita Krrish iyi ni Krrish gatatu bimeze bite nimero itanu kwa tanu ndacyari umwe ku mubumbe ninjye musobanuzi umwe ukeye utunganye Krrish Roshani niwe wazanye iyi story filime tugiye kureba aba producer iyi filime aranayidirecting ni papa wa Rohiti Roshani ni umusaza ariko abafite ubwenge mu nshere filime y'ubwenge nk'iyi niba warayikozeho ibintu byose hey hari abasaza barateguriye abana babo akandika filime ifite inkuru nziza story y'ubwenge akadirecting akavuga ati reka nyishyiremo umwana wanjye mbe mukubise umurage bimeze bite ndetse nawe director w'amafilime yose y'uyu mwana tutangiriye hano hari uwikuyemo amaraso marasa amufasi kumuvamo aza hakurino nta muntu yakozeho ibi ni ibiki banyarwanda amaraso aza hakurino iyi filime ushobora kuba rigeze kuyibona ahantu yasobanuye n'umuntu utariye izi filime zisobanura n'amafaranga zisobanura n'amashuri shahu katurori ku kanya amaraso yamaze kumuvamo bashyize mu kandi kumara ibyo byagiye birakorwamo hakorwamo ikindi kintu kimeze nk'icyuka cyase nimba tukwakita ikivirusi hari umuntu bagiteye hakunino amaraso y'umugabo tubonye tutabonye isura cyase umugore tubonye akaboko gusa bayakureba umuntu baragenda bayakoramo ikintu cy'ikirwara cy'ikivirusi bagitera umugabo uryamye hano umugabo amaze kumutera icyo kivirusi dore umubiri we ngo urashwanyagurika
dore umubiri ngo urahindagurika. Ibi ni ibiki banyarwanda? Nuko dutangiye filime yacu ati isuzuma cyangwa igeragezwa rya kari icyo ryari rigamije rikigezeho. Urune iyi virusi igiye kuba yagaragaza itangiriro ry'iherezo ry'ikiremwa muntu. Mbega ni virusi igiye gutangiza irimbuka ry'ikiremwa muntu. Uwo bakubise virusi dore ukuntu yapfuye nabi. Ngo ni virusi ikozwe n'uwitwa kari. Kari ni mutugani. Nuko dutangiye filime yacu tuvuye hariya hakunino. Hari abagifite amatara y'agacuma hano wari uri kurara yandika cushanye mu saa y'ijoro. Buri hari abantu tutaryama turara dutegura. Rega haryama abana basigiwe imitungo kandi twebwe igishoro baduhaye ni ukutugeza ku isi bakatubwira ati tukugejeje kuri tere ngaho imenye. Mbega ababyeyi bateguraga nshuti ne baramuzanye mugishe ku isi ati nshuti ngaho imenye se tukugejeje kuri tere irwaneho. Umugabo ntabwo yigeze aryama. Ni rohiti amaze gusaza. Mwibuke mu gice cya mbere n'icya kabiri ni rohiti mehira twatangiye atuzuye mu gice cya mbere arwaye aza kugira ubwenge bwawe na jadu mu gice cya kabiri. Mu gice cya kabiri twaramubonye ubwo umwana we yajyaga kumubohoza hari. Uyu mugabo yari umuhaga mu gice cya kabiri yaramaze kuvumbura computer ishobora kureba hazaza. Iki ni gice cya gatatu. Umusaza ari byari gupima afata urumuri rw'itara aruhuza n'akantu kameze nk'agakaramu yakoze urumuri hari imbaraga zatangiye kuvamo. Urakoze jadu. Jadu ni kakantu kamuha ubwenge. Nanubu nari ntarabasha kumva ryabanga ry'imbaraga zivuye ku mirasire y'izuba. Ubu bushakashatsi ni bugerwaho ndimo buzahindura ubuzima bw'ikiremwa muntu n'ubuzima bw'isi. Wumvishe mu gihe abantu bamwe bari kuvuga bati abantu bamwe tugiye gushaka virusi irimbura ikiremwa muntu nibo dutangiranye. Uyu we ahora areba ikintu cyafasha ikiremwa muntu gutera imbere. Nkuko nanjye mbashakira filime zabavura diyabete zigabanya umunaniro filime zanjye zongera n'akanyabugabo nyine ni filime zirimo byose zirimo imiti. Ndategura katurori akuri no muzehe yaje gukomangira umwana we papa. Byagenze gute yaje kukumangira Krrish? Uyu yitwa Rohiti. Nanjye meze neza umeze ute? Papa? Papa? Umwana ni umusore turi baba. Mumbare kubakangura. Hari buri minota icyenda ngo izuba rirase. Muze muri hejuru muri laboratwari. Mubanguke muzaje kubyutsa umwana we tugenda umusaza araduhamagaye. Umusaza ntago ajya aryamarara mu bushakashatsi. Buriya abantu bakora ibikorwa by'indashyikirwa mu gihugu mwirirwa mubona hirya no hino mwe muba muryamye turi kuvumbura ibyo bikorwa. Reka nizere ko imibare yanjye itari buze kuba yibeshye. Umusaza hari ibyo yesitaye hakuri no. Umukazana wavayo n'umuhungu we. Umuhungu we bamwise Krrish cyangwa se Krishna. Wow papa. Mbega papa. Ibi byose ni ibiki? Ni akazi kanjye gakomeye nakoze imyaka myinshi. Ni akazi kagaragaza ko ubuzima buturuka ku mucyo. Ndatekereza ko bwa nyuma na nyuma nabashe kuba nahuza neza ibintu byose by'imibare nkoresheje indorerwamo n'urumuri rugenda zigarura kuba nagarura nanone ibimera byacu. Rero muri urwo rwego naje kuvumbura ino karamu. Iyi karamu ni electronic device iyo ibashe guhura n'izi combination yakoze z'indorerwamo ziri hano iyi karamu ihita itangira gukora kwayo. Uno multiply karge ek subject bada igafata rwa rumuri rwose karuzengurutse gakoramo beams igafata rwa rumuri kaba yarwohereza ahantu none se uravuga imirasire y'izuba kishobora kuba yakongera ikazura ikimera cyari cyarapfuye ibaza ariko ikimera cyumye cyabuze amazi. Umusaza arashaka kugaragaza ko kuri izuba nyine rishobora kuza rikaba ryakumisha imyaka. Muze ari kuvumbura buryo kiryo zuba twajya turikoresha none aho kugira ngo ryumishe imyaka imyaka none igatoha ikamera neza imvura yarabuze. Papa ibyo bintu ntabwo bishoboka. Oya uravuga iki birashoboka? Genda bizi neza iyo mufunga intoki zanyu mukore kidori bakiri hano suraje. Papa izuba riraje mu rukerera yamasamwe muba mukiryamye hatari koroki ko yaje kugafata byagenze uti ntabwo turyama nk'ubu turi saa cyenda z'ijoro ndi kubakorera imiti sibyo muraho. Musaza ryose bari maze kurasa hari indorerwamo yagiye ashyira hano ndetse hari ikaramu yavumbuye iya karamu yanjye ba activated katurori muze gufatira ikaramu karamu yakoze ubushakashatsi bwo kugira ngo ibimere kwa kunda mupfaba yarateye ibi byo kurya byarumye hari izuba ryinshi iryo zuba ubwo rigeriza ryeza imyaka
atari ngombwa gutegereza imfura wumve nawe ubwenge bw'umusaza yabuhawe no kuri Alien Alien yamuhaye ku bwenge ya saza aterekamo hano ukwara umuri rwose uhita ruzenguruka rumaze kuzenguruka muri yakaramu yakoze hari ikindi cyaturutseyo bimeze bite kimaze kuvayo cyavuyeho urumuri rurangije bagenda urahura uruko umusaza yagiye abitegura n'imirasire y'izuba ari kwifashisha cyane twabonye jadu ko yaryaga imbaraga z'imirasire y'izuba mu gice cya mbere kwara umuri uragenda rwerekeza kuki uragenda rwerekeza ku kimera ibi ni ibiki urumuri rwerekeza ku kimera cyari cyarumagaye cyarishwe n'amapfa urumuri rwaragiye rugeze ku kimera nyagasani dore umusaza ubwenge afite ikimera kirongera kiratoha ibaze iyi tekinoloji igeze ku isi ntabwo twajya tugira igihe cy'amapfa ibizuba ibimvura ibimera byacu byagiye babitoshye ikimera cyaratoshye kimaze gutoha kirashwanyagurika ubushakashatsi ntiburagenda neza uyu mugabo wike mu gice cya mbere ntiyari yuzuye udusigisigi twasigayemo du ni rohita imihira no kabaka kirimo izi mbaraga zari nyinshi cyane ngomba gutekereza ikindi kintu ahari ngomba kubaka filitire ku buryo uriya rumuri ruzajya runyuramo noneho hakabamo n'ikindi kintu muri iyo filitire kizajya gisigarana imbaraga zidakenewe kuko imbaraga zabaye nyinshi ku kimera nyine hakagenda imbaraga zikenewe zikajya ku kimera papa ubwo ukeneye filitire ifite ubwonko ibasha kumenya urumuri rukenewe n'urudakenewe yego ni filitire ifite ubwonko ubwonko bugirwa n'abantu gusa arayubaka ate ferigna mera experiment uzabibona ndambarale chalo office biro jana hai chalo katurori barakwereka bagiye mu kazi muzari kwibaza ati yo filitire ifite ubwonko nzayikura he ese yasigaye abana n'umwana we umwana we yaje no kurongora bibera ahantu hamwe ya muzari kureba hano imodoka yapfumutse muze yatobokesheje uriteguye papa smart mwana wa papa ngiye baranze ariko rya pine ejo ryapfumutse gutarikoze ese puriya ari hehe ndaje ndaje mukazana wa muze havuye muze ruhita imihira papa uriteguye yego none se wagiye ukambara tukabona kujya ku kazi umukobwa yibagiye kwambara muze arabona umukobwa yambaye ubusa yambaye nka zasire yikwine njye ariko nambaye koko tubaje uyu modokana umukobwa aracyitera ibirungu do muze dore ukuntu amureba yewe geninja abanzaniye mu rugo modoka hari uri gukora ipine hari uri gukora ipine irebe ni umukazana wa muzehe umusore w'ipine aba amaze kurikora ntabwo ari ngombwa kuzana ijeke utumodoka araduterura ndabona witeguye berekeje mu kazi nubwo twese twiteguye reka twigendere umujyi tuwusiga ibara ry'umutuku uyu munsi ntabwo uri bukore kuri sheni ya televiziyo se uyu mukobwa ni umunyamakuru katurori bafashe inzira berekere mu kazi ni muzehe umukazana we n'umwana we ofisi yawe iri hano oya ofisi yanjye nshyashya iri imbere bari baranyirukanye nsigaye ibora muri ajansi y'abasekirite no muri ya yindi barakwirukanye baranyirukanye umusore Krrish bahora bamwirukana ku kazi bakomeje imbere umukobwa mu depoze ku kazi asubire mu kazi nawe genzi byabaye ati menye abakiriya baraje ahantu yagurishirizaga amatike Krrish baje kugura amatike bagasanga yagiye bivuze ngo Krrish ahantu hose impamvu bamwirukana iyo ari mu kazi hakagira ikibazo kiba mu mujyi arabanza akiruka ngo akajya gutabara akakabona kugaruka mu kazi rero ba bosi ntabwo yabwira ngo nari ngiye gutabara abantu asigaye ari umusekirite mugabo wa yes wife yego mada ndava muri studio saa kumi n'igice ni umunyamakuru saa kumi n'imwe zuzuye duhuri nizere ko utibagiwe ntari bi ntongera gukererwa Mr. Mihira ndakwirukana urekera kuba umugabo wanjye wabonye hakurya biriya byose ubona by'ibyapa byanditse hirya ngo manza club biki ukabona za tata motors ni kampani ziba zarashoyemo amafaranga ngo bazamamaze we nakubwira ngo ino wamaze muri izi filime amakampani akomeye aba yaramamajemo ukagenda utseta ibirenge ibi bintu urabona uzabishobora by'ubucuruzi
muba muraho papa sapa kuko nje muje kwamaza cyane muze ndacyaringa gari akazi kagenda neza salamata yo laboratory umba banzu nyese kuri laboratory ubone kugenda umusaza ukora mu laboratory dore Krrish yaje yakuri ingwa nari ko mufuri tudu mufosh ni sinzo Emmanuel o Krrish ni galdia umba mwembi babiri na sinzo babirukanye yabwa sinzo naye twakwirukanye baraba security Krrish buri munsi baramwirukana yitwa Krrish na bamwirukanye katorori ewe gaye gumuna burase ntabura sebuja ehana umuna burase ntabura sebuja ni ikigoryi etumara face football se 10 sasa yari hakuno Krrish byamucanze abayifitiye n'urugo sinzo we ningaragu ni impamvu atapanitse ayete urabizi ejo rari impamvu batwirukanye sasa Krrish n'uyu musore sinzo barinda ahantu habi mikufi atumpamvu batwirukanye ejo hayise haje bisambo bije kwiba mikufi Banyumva tutumto bagete urangije uyitubura uratungwa none ko bakwirukanye none se byagenze naje narirutse narirutse nyine kubera ibisambo byari bije ariko nge sinirutse nkawe nge narirutse ngeze imbere ndagaruka bagya nige urashaka kuvuga iki cyo cha kuvuga we turareba iki mwabakinga ari hamwe ngo tukamusiga tumuno kebwe batwirukanye mwe muracyafite akazi mugiye gukora bacaho ni sinzo bamwirukanye gingamo ejo ngo baje ibisambo byaje kwiba Krrish ahita yirukanka naka kagore gisinzo karirukanka ibisambo byiba nyina ba securite birukanze kajyamwe bahari ejo rero maze kwiruka ibisambo bije narirukanse ndagenda ke bad ibase ngo ninde wayisugaruka geze imbere konaza ninde nyine ninde winji hinje Krrish araza muri iri duka ryacu hinje nyine Krrish aza kubita ibise Krrish aza kubita Krrish aza kubita ibisambo absomje secret ibanga ryanje so waryumvishe he Chikurjiwe mera pura naam kya amazina yange yose ninde Kripari Sharma no no fati yo kri ukora kuri Kripari kri Sharma no no kuri Sharma ukoreho sha milke no biteranya birabiki Krrish ninje Krrish ujya wu chicheka na kumba chaka kabantu babimenya Krrish na muntu muzi sura ikigoryi wakiri kubwira niwe Krrish kisini hagize umuntu umwumva abaturage bakuzura no bashaka mbasinyira rutografe nk'intwari yabo none se bibi muje wrong samajye uracyakeka se ko nibeshe ndi kukubesha nari Krrish hide uburebure bwawe ariko Krrish ko tujya tubona ari muremure wokabure mugufi ari njemvaye intwari nkatwe turi tugira gutyo tugiye mu masaha y'akazi mba muremure ariko iyo ndi mu kazi gasanzwe ndajijisha nkaba mugufi nkaresha nkasinza umva gutwika wewe ugira ikibazo wewe ntago wabyumva iyo ni style ya ba Superman common man ho wari umuntu usanzwe nta makuru ubufite wegenda ushaka kandi kazi ushoboye ugakore amakuru atari ivumbi muri Mumbai indege ya flight AK101 yarishe guparika muri New Delhi yabuze ukuntu iparika iyo ndege bitewe n'uko ipine ry'imbere ryagize ikibazo y'indege iparitse yahita ishwanyagurika iyo ndege iracyari kuzenguruka mu kirere yabuze ukuntu iparika abahamagaye ku kazi guhindukira bura Krrish mujinga nyuzera Krrish yumvise ikibazo nk'icyo bayita cawo dore indege ahantiri indege ipine ry'imbere ryagize ikibazo kandi iri pine ry'imbere ubundi ni ry'indege iparikiraho neza andi y'inyuma buriya ni nka accessoire bimeze bite ni naryo ribanza clear to land umva mupfe kuparika tubifurije amahirwe ariko ntituzi ko indege itari burangire umva ntabwo twaparika ipine ry'imbere rimeze nabi indege bishobora gutuma iturika ariko nta yandi mahitamo dufite na benzine yadushiranye mu reka turori baraparika bate imikandara yanyu nimuyambare mukomeze indege igiye guparika over reka turori abantu batangira kugira ubwoba indege igiye gupfa guparika ariko ipine ry'imbere dore ngira rengire mera kuri stade imanuka igana hehe ikanombe mana dufasha abavuga ishapure batangira kuzivuga abapagani batangira gukizwa katurori nyagasani mana dufashe mana ishobora byose abantu mwese iyo mugeze mu bibazo mwibuka imana dore indege indege icyo sinzi kiri uparike ntiyite turika bimeze bite mama we hari uwaparitse gutyo bimeze bite dore imitambukire dore indoro twaramubonye muri kabiri Krrish ikibazo cyaje mu mujyi umwe dore ifoto dore ifoto dore umwana ukuntu amaruka kuri etaje turi mu mujyi hagati
ati Krrish. Hey, hari na proud y'inenge afite ku mubiri warayimurika muri film. Bimesa bite umwana vayo akurikiye iyo ndege. Indege arayifasha ate dore umwana mu muji ni Krrish amikuja. Hey, dore foto, dore foto. Umwana afite n'uburyo aparika mukabona ko ibi bintu azabishobora. Bimesa bite akurikira indege, umwana akurikira indege ntabwo incika. Ibi bintu ntabwo ubundi indege ntabwo ikurikira. Dore umwana akurikiye indege, dore umwana ku nyubako. Mwana kurikira indege, indege ntabwo incika. Kurikira indege, arashaka gutabara abayirimo. Mama we, nuko tugatangiye bakise Krrish gatatu. Umwana yakurikiye, bimeze bite ukazanye ni namba uno Virgio Nino. Mwana banza tera imibare neza yitonze, arabara Krrish nimba vayo. Hey, arabanza aribara, arishugunya, arategura, arinaga, arya agapando. Dore umwana ni Krrish ku kazi, buri gihe baramwirukana yagiye gutabara. Iyo ikibazo kivutse mu mujyi arabanza akajya gutabara. Buriya ufite ubushobozi uba ugomba kubukoresha nini ufasha abantu. Mbe gutabara nanjye nirirwa ndemera abantu n'ikimenyimenyi ifirimu uriya amafaranga muri buyikuremo. Krrish abapilote baramubona simbareme Krrish. Krrish yageze kuri rya pine ry'imbere, arabanza arareba neza ryari ryamanutse. Ipine ry'indege ribarimo nk'utumodoka nka dutanu, arabanza araribyimba, arabyumva ko yaribera nk'ijeke. Ipine ry'indege aribera ijeke, ararihagarika neza, arangije yereka abapilote ati burya rya pine naribyimba. Aranabiberetse ipine naribyimba. Bravo Krrish, baramuzi bamaze kumumenya. Ipine indege none igiye kumanuka, umwana agiye guhagararamo ari hagati, abere ijeke indege yo hejuru. Indege irimo abagenzi buriya niwe iri ku mutwe, abo ku minara barabibona. Umwana indege yose yihetse ku bitugu, dore indege yose iri ku bitugu. Iriya pine ry'imbere ubundi iri buze ijeke, umwana yaribereye ijeke. Bimeze bite? Parika imbere iramubyiganirire rirabye. Umwana arabanza aterura indege yose yose arayibyimba. Wani Krrish, bimeze bite? Air King Airlines, umwana yiritabaye indege yuzuye abagenzi. Ukoze akazi gahambaye Krrish, n'intwari y'abahinde baramuzi. Ntabwo ari wa muntu ukora ibikorwa byiza kugira ngo bamubone yivuge yitwikire. Duparitse amahoro we. Indege yaparitse hano. Ewana nano nimba n'abatwikiye ntabihembe bakene. Umwana abona we, dore Krrish. Krrish baramuzi. Ewana Kristo Yesu anakuzwe. Ahita acaho. Nta bindi bintu bakeneye. Tugaruka kuri Indian Research Institute iba muri Mumbai. Icyorezo tutaramenya aricyo cyamaze abantu muri Namibia. Icyo cyorezo rwose cyahinduye ishusho y'ibyorezo byose byari biri ku isi, cyatatse mu gihugu Agasobanuye, kiri kwica abantu. Ni icyorezo kiri muri Namibia. Ikigo cy'ubushakashatsi ndetse ni nacyo Rohit Mehira twabonye muri Koyimeriga igice cya mbere. Muri Namibia iwacu muri Afurika abantu bashize. Rohit Mehira yararebye abona ni ibibazo. Dore abanyabitenge byabo muri Namibia ni ibibazo. Bose bategereje gahunda y'umuyobozi wa WHO. Yeah, this morning. I'm going to World Health Organization. Any members of the IHO. Twamaze kubwira abayobozi bose b'abaganga b'ibigo bigenda bikora ubushakashatsi ku byorezo byaje bashaka imiti. This virus needs to be contained. Iyi virusi dukwiye kuyihagarika vuba byihuse. What's the consequences? Bitisi ingaruka ziraza kuba mbi cyane. Bimeze bite? Amaraso y'abantu bandushwe twamaze kuyakwirakwiza mu bigo byose byo hirya no hino bikora ubushakashatsi ku byorezo bya teyisi. Turebe ko hari ikigo byibura hirya no hino ku isi mu bakora bashaka imiti za antidote za virusi runaka cyangwa za virusi, baza kutubonera antidote. Biragaragara ko muri Namibia icyorezo gikomeje kugenda kizamuka cyane. Shano yacu iraza gukomeza ibamenyeshe. Halo, halo Dr. Shetty. Dr. Mehira, ndabizi neza ushobora kuba wamaze kubona iyo virusi ikomeje guteza ibibazo. Iyo virusi yateje ibibazo muri Namibia, tumaze kubibona kuri TV. Ese iyo umuntu yanduye iyo virusi ibimenyetso bigaragara mu gihe kingana iki? Umuntu wanduye ibimenyetso bishobora kuba byagaragara hagati y'amasegonda 5 n'iminota 5 yanduye, ibaze
हवा और पानी की जरूरत ये फिर उस सिरकुई उत्तम ऊर्जा को मैं चारियों से मुचिरेरे नो मुमाजी इस दुनिया में कई जगह भेजे तुम्हें भी मिल जाएगा या इस नज़ा कोरोना फ़ायरा सुसंगत सिरिया रहूँगा ये फिर उस निबरा में नियत रुत से Dr. Mahera, niwe byiringiro byacu bya nyuma. Uyu mugabo aramuzi ku buryo umuyobozi wa World Health Organization amuhamagara akambwira ati niwe byiringiro byacu. No muhanga. Ndakora uko nshoboye Dr. Sheti. Ndagerageza uko nshoboye. Yeah. Hakunino. Sheti, umuyobozi w'ikigo gishinzwe gushaka. Dr. Sheti hari uwamuhamagaye muri ayo masaha. Ninde tuvugana. Hello sir. Yakubaha. Me Alexenboro. Banyi ta Alexeni. Dr. Alexeni. मुझे अभी आपसे मिलने नहीं गुरु ना उजित रगन्या मेरी हुतिर को चारी न्याकुबा हुआ नहीं बिचारे चलाने नहीं ची न्याकुबा हुआ नमीबिया के बारे से उफ्तिया मकुरु अतरी ही फ़ूम्बी ये फिरूसी ये मुरी नमीबिया नो मुत्तुआ यंदा उफ्ते दाकुब गिरी बिचारे जब जो सनी दूरा ये मांफ़ुंगुआ मगाये हताजरनो में Okay. Na ofisi jara. Ikwerekeza kuri ofisi yanje waje tukahurira. Njandaho. Okay, aho ukorera ndahazi. Reka mitenza kuri ofisi yawe nkuzaniye umuti wavuriyo virus iri kwica abantu muri Namibia. Bimeze bite? Boss yaje akurino. Ni Dr. Sheti. Hari umuntu ntegereje sawa boss. Umugabo kwinjira muri ofisi ye ni Dr. Sheti yari umubwenge agiye kumuzanira antidote ifuri cyo cyorizo. Yasanze sadunda muri ofisi. Urinde. Umva ndumwe sinsanzwe nta nubwo ngereranywa. Mbega umukobwa uzi kwitwikira ati ndumwe ku mubumbi singereranywa nta nubwo nsanzwe ntago ngiye ngira hahise nta n'amateka ngira ngiye ngira uwo munsi ndi uratunguwe uri we wese wibeshye wa mukobwa we ahantu nahanyaho naje n'igihe cya nyacyo what nonsense please leave bavuga ibicu wasa dunda bisohoka nimba abana kunterereje sohoka ninje vaye मैं आपके हर सवाल का वे बांसु मैंने करीं जेजी सुबह जो चीबी बस उपजा वे बिजो से इनको कुमाने आंजी यांको में देवा मम्मा सो यांजी उराजा कुई बो नम कुईयम बेग निंजा जेए गुआ मगर मशीन को मुते कानो यहाँ गुरु चुने निंजा How do you think you do? रचे कुरा कोली बिची निमुसे उमुकोवा कुमुकोराओ ऐतो तांजरो गुहिं Ibi ni ibiki banyarwanda bo bari bamufashe dore ngarahinduka dore ngarahinduka ubusaza reba akimukoraho ahita asa nka we ahita asa nka we n'imyenda yambaye ubusaza rikanga ahita aseka ahita aseka muzehe se rw'igihumu muri ibintu abonye ntibisanzwe yakwa hano Dr. Seni yaraje kureba muboherezemo imbere wa musaza waruzanye antidote igomba kuvura icyorezo kiri muri Namibia Dr. Sheti njye bita Dr. Seni wakoze kwemera guhura nanjye apus virus ke bare me wambwiye ngo ari byo ushaka kumbwira byerekeranye na virus yego nyakubahwa kira isme virus ke sample awarimo sample za virus na sample za antidote z'umuti nyine uvura virus njye nakoreraga Kari pharmaceuticals ye company iyi ni company igenda ikora ubushakashatsi ku turima ngingo tw'abantu twibiremwa bigiye bitandukanye bagakora imiti ndetse na bagakora imiti ya virus zimwe na zimwe hitwa Kari pharmaceuticals nibwo naje kuvumbura kesho bundi aba bagabo mbere yuko bakora imiti ivura virus nibo babanza kurema virus ni ikigo nyine kiba gishinzwe gukora imiti ivura virus ariko usanga abantu baragiye bakavumbura virus ugasanga nka coronavirus ni laboratoire runaka yivumbuye bakavuga ati reka tuyicuruze tuyiteza abantu nimara kubica tuzahita tuvuga ati ah ikigo cyacu cyavumbuye umuti w'iyo ndwara uza amafaranga babaha bafite laboratoire hirya no hino ku isi ibimenyetso byose nabikusanyije kariho babanza gukora virus amara kwica abantu bakahita bivugisha ngo bavumbuye umuti wazo आपको लैबोरेटरी नंबर क्वारी तो आ गया कज़ मुझे लैबोरेटरी क्वारी नंबर याद आता तो सिर्फ जो आई तो सिक हाँ आप आउट क्वारी आपको क्या मुझे शिरा में डीएनए ही फ्यूजन बनाना था सिर्फ ये बोलते हैं मैं जेबी तांडो कहीं जामो का तांडो कहीं उन्हें तो ये फारी को दो रामदो सिया चुवाजी को या शिरा में उनको Kwabwirano yihinduranya nk'ikinyarufu. Musaza areba. Gikasani. Umukobwa. Yikanga. Se cheat karke pa. Akoze ikosa rikomeye cyane. Ko tubeshya. He can't stand traitors. Bosi wacu nago yakwihanganira umugambanyi. Umukobwa ahita mutera. Amukora mu gifu by'ibi.
ibifara abanza arabyuna amukora mu ndi bifara bishwanya gusa arabyangiza ibyo mu nda amaze kubyangiza nta nigise basize umukobwa gukora mu bifu ku buryo baza bakagupima bakavuga tuyishwe niki umukobwa uri hano yihinduranya nk'ikinyarufu aca no mu birahuri uyu mukobwa yitwa Kaya igitangaza cya siyanse yaremwe n'uwo nguwo uri kurema ubwoko bwe n'abantu be bibiremwa bidasanzwe bizaba kuri iyi si nshyashya wowe ninde uri kurema ibyo binyabuzima bishyashya uri kurema ibinyabuzima bimeze nk'uriya mukobwa uyu nguwo mubona ni Kari iryo jwi uri kumva ni rya mitabacani riri kuvuga icyo kijwi cya mitabacani niyo mpamvu twatangiye mushimira uyu musore amwita Viveko Broy yagukiniye Doom yakinnye nyinshi ni icyamamare zindagi forjit hasil karne ki izera kariwe muyobozi w'ibigomba kumubaho n'ubuzima bwe apana byabo ndi tuvuga ngo ibitubaho n'iby'Imana iba yashatse oya we yizera ko ibimubaho ari wuba wabiteguye bega ritegurira nini ti mubyerekeranye na siyansi Salum Sejari is ki research ati ubushakashatsi bw'imyaka myinshi bwashoboye kuba bwabasha guhindura isi na n'uyu munsi bwaje gutangira ubushakashatsi ibi byose mu ntangiriro ashaka kwihindura w'ubwe ariyo ntego afite ngo abashe kwihindura ni kale ajib ittifaq hi keh sakte hain ki jiske dimag mein itni shakti ikintu kibabaje ni uko uyu mugabo ufite ubwonko budasanzwe w'umuhanga cyane ubwonko bwe buri mu mubiri wa paralize mbega uyu mugabo ari paralize kikapura sharir bejane guhera munsi y'ijosi rye ari paralize usibye intoki ze ebyiri z'umubiri we nizo nzima ahandi hose umubiri uri paralize biragoye kubyizera ariko ni ukuri kali imbaraga ze zo mu bwonko ndetse n'ibindi byose ashobora gukontura n'izo ntoki ze ebyiri ashobora kuba yazamura ibintu akabiterura n'intoki ze ebyiri atabikozeho ibintu bidasanzwe afite imbaraga zidasanzwe guhera icyo gihe yagerageje kuba yashaka boni maro cyangwa se n'imisokoro kugira ngo arebe ko yakira ikintu kuba paralize yongere kuba yasubira ibwana na wa musore w'umuntu muzima ariko kari ubwo yageragezaga gushaka DNA zidasanzwe ntabwo yigeze abasha kubona umuti mu biremwa muntu bisanzwe ari byo nkatwe mwebwe nibwo yatangiye gukora ubushakashatsi ku nyamaswa ashaka bone marrow cyangwa se imisokoro nibwo yatangiye gufata amaraso y'inyamaswa na za DNA atangira kugenda arema ibiremwa bigiye bitandukanye ibiremwa bidasanzwe bibangutse bimeze gutyo ibyo biremwa ubwonko bifite ni nk'ubwa kari ibiremwa nyine usanga umubiri ari uw'umuntu ariko ubwonko n'imbere mu mubiri ari inyamaswa ibyo biremwa kari yabyise manimos igice kimwe n'umuntu ibindi bice ni inyamaswa iyo eforume umuhate kari yashyizeho byose ntabwo yigeze abasha kubona umusokoro wamufasha ariko ubushakashatsi bwe buracyakomeje ashaka umusokoro kugira ngo nawe noneho arekereho kugenda mu kagare abe umuntu muzima pararizikire hakurya barakwereka umugabo afite ikigo cy'ubushakashatsi cyitwa kari pharmaceuticals ndetse uyu mugabo niwe ubasha gukora n'amavirusi akayohereza mu bantu twabibonye abantu bamara gupfa bashize agahita ababwira ngo navumbuye umuti bagahita bamukubita iki amafaranga hey abantu baracuruza kugeza n'aho bacuruza virusi ubuse coronavirus iri kumara abantu ugira ngo si shasi bo bayikoze buriya nyuma y'amezi angahe bazatubwira ngo umuti urabonetse none isi nishyira hamwe iduha amafaranga tubahe umuti babashimire babahe n'ibikombe ngo muri intwari ariko birengagije nyine babizi bapfe kuvuga ati katubashimire twiyerurutsa bimeze bite kari barakwereka yaje yakurino intoki ze zikontorora ibintu byose kandi ni intoki ebyiri zitari paralize ku mubiri we karagira gutya kari iriya rurawe ruba ruremereye ararushwanya gusa hari ikindi kinyabuzima cyavuyemo afite ibinyabuzima yirirwa akora byitwa manimozi akabanza akareba nimba byahura n'imisokoro ye agasanga ntibiri guhura ahora agerageza arebe ko yazahura n'ikinyabuzima yazarima imisokoro yacyo ikaba yahura nawe dore ikindi kinyabuzima yikoreye ni ibinyabuzima mfagenda avanga za DNA y'uturemangingo tw'ikiremwa muntu n'utw'inyamaswa akaba yakoramo ikintu ni kare hindukira ni kare ibintu bye byinshi abikora atabikoze ari kuri utunyugunyugu cyashinye ubuzima yakoze kibona utunyugunyugu utunyugunyugu to rurimi rwa rurimi nk'urugurufu kinyabuzima yakoze gifite ururimi rwihuse final test shuru kije no mutangire isuzuma ryanyuma mutangire
bagiye gutangira isuzuma barebe nimba imisokoro y'iki kinyabuzima cyase Bonnie Malo bayishyize muri kari bya macinga akabasha kukira akareka kuba paralize akaba yahaguruka akagenda ibaza umuntu ukora ibikorwa nk'ibingibi ufite imbaraga zidasanzwe nka ziriya akoresha intoki ze byerariza kontororesha aramutse abaye muzima batangiye gupima mutant imisokoro yayo bapime ni ya kari barebe nimba bimacinga bimeze bite rero ntago byahuye kari nasikaye api byaranze short lash charira mukomeza ubushakashatsi bwanyu ni Carl for bone marrow zarumirega ndizera kumutse muzabona imisokoro yawe twajwe kamyabe ibyo wifuza ukabigera n'ubu ngubu icyo nifuza nakigezeho manwer striker ki zuban ki ari benye utabonye ikintu iri amanimo cyashara kozibeze bigamyabta Carl rero nta naragafashe byaciyemo ne tumebanaya nanabikoze ubwo nagukoraga umse tabii to tum roop aur sharir badal sakti amaraso yange na yafanze na ikiti nayi nayurufu niyo mpamvu basha kwihinduranya hukeze hose umeze nk'ikinyaruvu kame kitni sase ruki hai ab tak reka turebe nabantu banga niki bamaze gupfa muri Namibia bishwe na virusi twakoze maze tubaka amafaranga tubabwire ko twababoneye umuti ye red dots dikha rahe hain 40% se zyada log ari urabona ara hose yasuma tukura bona kabantu batuye muri Namibia 40% ry'abatuye Namibia bamaze kwandura virusi twabateje dunya ke kai genius scientists ke chehron karan uth ibi ngi byatumye abanyabwenge byinshi abanyesiyansi bapfukama kiba hapna antidote ka bhejna abwo abanyesiyansi bacu bakeneye kumenya igihe turi bwoherereza umuti ngo tuvuge ko twavumbuye marne ah uretse abanze hapfa abandi bantu kugira ngo abantu bashe kugira ubwoba kurushaho bamenye ko ibyorezo byateye ni siyansi yoroshye kuya ubwonki himmat chitni niche jaye ati inyungu zacu zizajya zizamuka ari uko ibyiringiro by'abantu byagiye hasi virusi twabateje ikomeje kwica abantu hano hari uri mu bushakashatsi nero hitimehera ati virusi nagari karimano ese banaya ni virusi yahimbwe n'abantu yakozwe n'abantu ese ninde warema virusi nkiyakwica abantu atashobora kuba ari umuntu w'umusazi Dr. Mehera Namibia mein jo virus phaila tha wa muti babonye yani mil chuki hai virus yakize babonye muti car pharmaceutical ati car pharmaceutical ndo bashe gukora umuti wavuriyo virusi bano bakiri kushaka ngo kari nyiri gukora virusi yese atangaza tumuti twana ubonye ahita utanga imana ishimwe uyu muti kuba wagaragaye ugatabara abantu ni ibigaragaza ko byibura hakira abantu bafite imitima myiza kurusha abantu babi hano mu mujyi aruci bari mu kazi kose hano mu mujyi harutajya uri mu kazi kose ni Krrish baramuzi Krrish muri nivo ya 13 muri mirirati na gari barakwerekana umwana wafashwe n'ibitsinga abantu bose babuze icyo bakora mama bimeze bite Viki ni munde kwe nakana k'inkubaganyi Krrish kurikira umwana bimeze bite kurikira umwana ahita sama kana kari kagiye kugwa Krrish we niko kazirwa yikorera mu mujyi agenda tabara abaturage bamaze kumumenya ariko nari umuzi sura abtum sefo nama vuye kugira ubwoba wa mwana ibuntu uratekanye abham donos yende wandi nge nawe twembe buturatekanye sibyo ariko mbwira ikintu kimwe tumva wa mwana we harahejuru mu migozi wahageze ute nari ndi gukora umukoro wo mu rugo wo mwaka nibwo naje kubona inuma yafashwe mu bitsinga iri kugerageza kubivamo nyine ngenda ngiye gutabara intu inuma ariko kubera akaboko kanjye kare gato inuma nabashije kuyirekura ngo igende ariko ngiye nayise mfatirwamo n'umwana mama yiwe ariko Krrish wantabaye urakoze cyane Krrish thank you wakoze Krrish nawe uri Krrish njyewe se butuke jambo watabaye ubuzima bw'inuma tujo kisiki hansu kujaga umuntu ari wese uhanagura amarira y'abandi bana agasakaza ibyishimo nabo bari Krrish yagasani nange ubwo ndi Krrish yego Krrish ariko Krrish mask we wambara mask n'igikote wambara ufite n'imbaraga zidasanzwe ese ngiye mfite iki tumhare pas wo sachai wa mwana we ufite kuba ufite umutima mwiza uri nzira karengane nta kibuzi ati imyaka buri nta kivuza ikingenzi n'umurava n'umuhate kandi umuhate wo gukora ibyiza ni Krrish itarafse iyi ni impano nguhaye cyode se Krrish no iturutse kwa Krrish kuri rito Krrish nkawe ka Krrish gato cyayo sacyaga iki ni ikimenyetso kigaragaza ko uri umuntu mwiza
ufite umutima mwiza mbega uri umukiranutsi ntari biryawe ubu nawe uri mu ikipe ya Krrish ariko ugomba kunsezeranya ikintu kimwe ntuzigera ugerageza kunyigana usimbagurika cyangwa wurira inyubako nsezeranya ndagusezeranya Krrish ko ntazigera nsimbagurika arabizi ashobora kubwira umwana ngo nayo ni Krrish nzi umubyeyi wo mu gatsata umwana we ngo yabonye filime mbega umwana umwana yarebye Spiderman ngo bucyajya kurira igitara avuga ati nangereka ntera indodo ninsimbuka ngasimbutse igita ateye indodo ziramutengu hazanga kuvayo uwo mwana na nubari sehashika rero niyo mpamvu Krrish abwira umwana ati wa mwana we ntuzanyigana usimbagurika n'abana bibona ntimugasimbuke uriya mwana nawe aratwika welcome urakaza neza Krrish yagiye gutabara birirwa mwirukana ku kazi bunageze ku kazi ko guseriva mbega nta kazi kari seriye yagira kuko ahora yica akazi yagiye gutabara abantu bari jaldi a gaya mbega ukuntu wagereye igihe none ke bad hiya ni ukuvuga ngo uhageze nyuma y'uko twafunze restaurant uje kwandurura teya jana zaruri tha sa wari wagiye nari mfite kugenda job se bizada zo ukwanga ibyo wagiyemo ni ingenzi kurusha akazi kawe ntabwo yababwira ngo ninge Krrish mba nagiye gutabara abantu ni ibanga rye Chinese khane abakire bari bategereje ibiryo by'abashinwa bagiye batariye Krrish uyu munsi yongeye gutabara umwana w'umuvugana umugore we uwo mwana mwunga n'umuryango we ahantu hose hari ibibazo Krrish abahari Niko wabonye hakurya iriya hari umwana witwa Krrish ukora akazi ke neza hano hari umukinga nawe uguruka nk'umuyaga hari Krrish uguruka nk'umuyaga agiye gutabara abantu badafite ibyiringiro hari nawe urugoryi wirirwa uguruka nk'umuyaga ugiye kwica akazi kawe gusa wagiye wigira kuri Krrish abantu mwese mubaye nka Krrish ntabwo byaba ngombwa ko mwirukana ariko dore ndakwirukanye kubera kwica akazi kawe wari wabona Krrish yica akazi ke ko gutabara uyu nta nubwo yabona ukavuga ati uwo Krrish rero ni njumwe ku mubumbe yaba yiteje abantu mbere yuko dukomeza andi makuru amakuru yacu aratubwira ko Krrish uyu munsi ari buze kurangiza akazi saa tanu n'igice ni umugore we bari kwibutsa Krrish hari wose amubwira ati wa mugingo ibyo urimo byose ubirangize saa tanu n'igice mbega umugore ngo amakuru atari uvumbi ngo aratubwira ko Krrish uyu munsi ari burangiza akazi saa tanu n'igice byari ibyo yari puriyame hira buriya arambwiye ngo saa tanu n'igice duhure amfashe ni abagore umugore amwandikiye ati mada mugabo mwiza dore kuri club okid abariho tuza guhurira Krrish yaje hano guhura n'umugore baba bamwirukanye ku kazi udufaranga ntutwibura kumbe Krrish ari hano yumva ingoma ziravuze saa sita z'ijoro isabukuru nziza kumbe bamukoreye siripurize ni madamu n'inshuti z'umuryango azi ko nta muntu urankorera siripurize wa ngo nanjye nka tekeke n'abandi bana siripurize bamwirukanye mu kazi ariko nyine agomba amaze kubimenyera we buri gihe baramwirukana isabukuru nziza isi yacu surprise to muri hashtag iyi niyo siripurize y'ibihe byose isi yacu gift with me hashtag ngufitiye n'impano y'ibihe byose ni umugore we we're going to have a baby nje nawe tugiye kwibaruka bivuze ngo Krrish yateye inda tugiye kubyara ina guteye inda imwese ceceka ariko abantu batamenya ko n'umwita abanyeshyari ntubaza wabona bayiroze ewana ndarenze ndatwika Krrish yarishimye kumva ko yateye inda imiryango yari yaradushizeho reka nyagure niko Krrish yahise avuga Krrish aratwika yaje kuzimya buji ni Krrish n'umugore we ndetse n'inshuti za kupure bari baje guserebura isabukuru ya Krrish atumwiza muri bose ndetse utandukanye n'abandi umurebe ni urukundo rwanjye ni Krrish bimeze bite akaririmbo agahinde bakise Krrish gatatu rimwe na kabiri narabibahaye isi yose yabonye umukunzi wanjye amimana idasanzwe ni Krrish lagu pati lagavu mambo vipi okay ni Krrish agira gutya nawe akaza agatwika
Lagupati Ragavu Lagupati Ragavu Nuburyo bajya bakora bwo gusenga ibimana byabo byaramu Ati uyu munsi ni ikirori Uyu munsi turaselebura Ndabigutuye Lagupati Ragavu Rajalamu Lagupati Ragavu Bimeze bite क्या रात है क्या बात है मेरी जिंदगी मेरे साथ है ना चैन है ना होश है हर आरज़ू मदहोश है मांगे तो ibyo byarabaye nyine kandi rega birabyo guselebura anniversaire rya numwijogo tunyura kwa mugaba aratwika barakwereka muze hari hano uyu ni papa wa Krrish twaramubonye mu gice cya mbere DC yaravukanye umuga hano hari umwandikiye ati waramutse papa ni muze mu gitondo bacye bade yate to badon ko bachcha samajhte mujhe yaar आज कृष्णा का जन्मदिन है uyu munsi ndabizi ni isabukuru ya Krrishna namuteguriye ni impano wana ntibantera ubwo muzehe ushike baje kuri or khushi hano bamwandikiye ati muzehe n'andi makuru meza bargo ba khud batai bari gupararaza kubikwibwirira ndi makuru meza ese bari gupari ninde ni muzehe cyarabyutse munza bona rudupapuro bagiye bashiramo ngo namakuru meza nakiriye ubiza Yo, muzi afayo ni rohiti mehira. Bano bantu babasenga rwose agira gutya kabyuka kaza kiragiza imana. Yo. Muzi. Bari gupani. Muzi. Ni rohabwa bigna. Harya naryo ni izina ryawe. Muzi he. Yashano. Kuri bano ku kigirwa mana. Hanzeho ngo giye kubasogokuru. Bivuze ko umukazana wagiye kwibaruka sogokuru ibyishimo byaramurenze aho zikuburi sogokuru nyina uburenze yeah mwana yisaza ati papa nateye zanda noneho ngaruka mwaka muze araselebura bamutuntu n'utuntu abahinde baryo bafite utuntu baselebuye turaryoha koko n'onde na duporeje ho nje nonona nanabakanga Jewe naraturi Ara baap chahta hai ki wo apne bachche Buri mubyeyi wese bayifuza kubona abana be bakura Akinane nabo bakora ubucucu abana bakura Dur kar de gaya Ariko ibyo byishimo nge ntago nabibonye Ki Krrish ntago nigeze mbona incuru umwana wanje akiri muto yaguye mbere yo kwiga kugenda Nibar samla n'uburyo wagwa gukongera ugahaguruka Bagara Debe nigiye wagomba kujyuza mu rugusa nabi Babazwa no kwibyo byose ntarabibonye ibyo bintu byose byabaye umwana papa we baramufunze Baba gato bare bachpane ide Ariko nimba narabashe kubera papa ukiri muto Ndaraba cyibura ubu ngubu none nzaba mpari ikorera umwuzukuru wanje Tumare bachekeza Ibyo byose bizaba binyuze ku mwana wawe Nanjye urakoze Puriya Kuba wujuje umuryango wacu mutonya
Oh no? Kandi yego. Uzehe. Happy birthday Krrish. Isabukuru nziza Krrishna. Neri tarafse. Iyi ni impano nakuzaniye. Tum doroge. Nako ni yanyu mwembi umugore atagira ishyari. Ngaya yifate ndabaza. Tuna tuno nangireka nje kuduha utwo kurya abo dukorana ku kazi mbabwira inkuru nziza. Tuvera tugaruke yakurino. Ku musozi hejuru. Hari ikigo kiriyo. Hakurino. Ibintu biritiro bikizamura. Yagasani. Hakurino ibintu bigira gutya bikiterana kwa kare. Kare riparaliza ariko intoki zebyiri zikontrola ibintu. Utabikozeho. Ufite imbaraga. Afite ubwenge. Mugabo agira gutya amafera beto kayahenga mu ishoto yukuzu. Nyine kare. Kare. Du. Mugabo afite imbaraga. Nimba yarazikuye. Ni kare. Yo. Bagira gutya kazana n'amaraso mu maso. Umugabarira amaraso. Uyavayo ni kaya. Imani moye. Uyavayo. Urakora ibiki kal? Agar meri sari ungliya. Mera pura hat. Nimba mbasha gukoresha intoki zanjye ko arebyiri. Mbashije gukoresha ikiganza cyose cyangwa umubiri wose. Tum soch bhi nahi sakti ka. Nta gitekerezo ufite cy'ibintu nashobora gukora. Najya nica n'amagini. Mato abhi nahi soch pata. Ariko na n'ubu ndacyatangazwa. Nibyo ukora n'uburyo ubasha kubikoramo. Izo mbaraga zose ufite wazikuye he? Ese ni irihe banga riziri inyuma? Ese ubundi kuki ufite imbaraga nyinshi ariko ukaba uryamye cyangwa se wicaye mu ntebe y'ababana n'ubumuga? Aramuniga. Joking me. Kari uri kuniga. Kore. Ndababara. Acaye. Niko bikwiye kumera. Tumne muje. Kuko nawe urambabaje. Busa valpuchkar. Kumbaza ikibazo nk'icyo. Kajawab mene hicha. Ikibazo nk'icyo nafitiye igisubizo. Tak. Igisubizo na n'ubu ndacyakibaza. Nawe niyibaza ahantu yakuye izi imbaraga afite ndetse n'impamvu yamugaye yicaye mu kagari. Yatangiye kwibuka ni kari. Yari umutsi umwe. Hari umugabo waje aravuga turakora ibiki mwana wanjye. Yari papa wa kari. Mwana wanjye ntukajye ukoresha imbaraga mu buryo butari bwiza. Use ntugakoresha imbaraga zawe mu kurimbura ibintu. Ni bari bad gahim. Nakubwiye inshuro zingahe kari. Utni bar maine aapse pucha hai dad. Jane ni jari na kumashi papa. Bas kaise hai? Izi mbaraga mfite nazikuye hehe. No. Ese kuki meze gutya? Nanje nago mbizi mwana wanje. Tereha. Iki gihe cyose warambeshye papa. Diam. Ndetse na n'uburi kumbesha. Tereha. Nyizera. Wa mwana ndakubwiza uko umwana atangira gutera papa we. Papa kari rekera ukara ari kubyibuka kiri umwana. Yabazaga papa ati izi mbaraga nazikuye he. Zikontrola ibintu atazikozeho. Mwana icyo giye kuye y'icyuma muzenda kwica n'utambwira. Kari yakuye icyuma. Yica se. Tab jawab nahi mila. Kwa hiyo jina gisubizo nabonye. Ni sano ki research or experiments ke ba. Nyuma y'ubushakashatsi bwose n'ibi byose nagiye nkora ubushakashatsi. Ntacyo nigeze mbona. Na chanta ho ki science ke pas wo jawab. Nari nzi ko science ari izami gisubizo. Rusi mi mira ilaje. Ndetse ko muri iyo science ariho harimo ibisubizo byanjye. I send that answer. Ndetse umuti wanjye uhishe muri icyo gisubizo kimpamvu meze gutya nawe nakuye imbaraga. Millions kharch kar diye. Nashoye ama miliyoni. Kharch kar. Noneho ngiye gushora ama miliyari. Mugabagira cya. Namibia me hamari. Ai tabaza baganga byarya cyacyorezo twateye muri Namibia cyatwinjirije amafaranga ngai nakubwiye abantu baricara bagakora virusi bakayoreza mu bantu bamara gupfa. Bakahita bavuga ati twavumbuye umuti ni mudu amafaranga tubahe ari nabo bakoze icyo cyorezo. Kitni kamayiwe. 320. Kwinjije mu miliyoni 320. Asada, ubwoba buke twateye abantu bwinjije miliyoni 320 na n'ubu zikiri kwinjira bivuze ngo hari abakirwaye bakiri kugura imiti. Business y'ubwoba niyo business ya mbere. Millions nahi billions. Izi miliyoni ntabwo zihagije dukwiye kwinjiza amamiliyari. Ni virus kiriye. Icyo gihe noneho ngo dushore virusi tuyohereze mu gihugu gifite abaturage basaga za miliyari. Ibihugu byo ku isi bifite miliyari harimo Ubuhinde, harimo n'Ubushinwa, na kindi gihugu cyo ku isi gifite za miliyari. Ibyo bibiri gusa. Bagiye kohereza noneho virusi mu gihugu gifite abantu benshi, noneho icyo gihugu abantu benshi bapfe nyine nta niribi. Kiduye n'amafaranga menshi. Yararibye. Arareba yitonze iyi virusi. India cyangwa Ubushinwa, Ubuhinde n'Ubushinwa nibyo bihugu byonyine bifite miliyari. Ubuhinde bushobora kuba bafite miliyari imwe na 700 ndakeka. Ubushinwa buri muri miliyari ebyiri gutyo na. Isi yose igaturwa na miliyoni 7 na.
China ki abadi India se zyada hai kan. Ubushinwa nibwo ufite abaturage benshi kurusha ubuhinde. Ariko abahinde bagira imana zisaga miliyoni basenga. Ndetse abantu bizera izo mana zabo zisaga miliyoni. No, reka abahinde tuboherereza iyo virusi yanjye. Turebe ni iyihe mana yabo muri izo mana miliyoni basenga yabasha kubatabara virusi yanjye. Bivuze ngo uyu mugabo yigereranya noneho nk'imana. Atabahinde ko ari bafite imana nyinshi, reka bari neza icyorezo cyanjye. Noneho mbereke ko n'imana zabo zitana batabara njyewe kari n'abatatsi. Bimeze bite rero, agiye kohereza hano turi muri Mumbai. Hawe zitwa Bombay. Biza guhinduka yitwa Mumbai ejo bundi. Ngomba ndi gukosora abantu bavuga ngo ishatse uvuga Bombay ngo cyangwa ukavuga Mumbai byose birakoreshwa. Bombay yari ya kera muri za mirongo cyenda inani hakuri no kubagiye kohereza virusi nk'imwe bohereje muri Namibia. Dore bya biremwa yakoze bya binyabuzima, dore na kaga kobwa gahinduka nk'ikinyarufu. Dore ntucingeho do yafata rwa rurimi rwe uyazakuri no apfumura matiyo agemura amazi wasake yohereza amazi yoherezamo imiti. Ubwo ni ukuvuga ngo abarinywa amazi undaza muri gare hamwe bategeranya bwo gabanagamo virusi, abanyuraho bahumeka bayipasanya bayiha abandi, virusi yinjira mu mubiri, virusi yinjira mu mazi, amazi akomeza atambika, virusi iragendera kwirakwira mu bantu. Bagiye bategera ahantu haba abantu benshi, dore virusi ngo zirinjira mu bantu. Bimeze bite abana ku mihanda bari gukina karereka tujye kunywa amazi ya robine, nubwo mama yatubujije ngo tujye tunywa atetse. Umwana kunywa amazi ahita yandura virusi. Virusi bashyize mu mazi yose ya wasake. Ice cream kai? Ari nabashyize muri za air condition zira zijyana umwuka muhumeka utuntu tw'imiyaga, ubwo nawe uhumeka ko kuka. Tugende tugure ice cream musheri. Ni Krrish n'umugore we. Muje mitajai. Really? Umva, mw'iminsi nsigaye naratwariye ibintu biryoshye, tugende ngurira iki? Ngurire ice cream. Abarokore benshi baba barabuze ukuntu banywa kane iyo batwite batavuga. Natwariye primus ariko ngiye bundi simwe. Uyu nguye rero ice cream ye cyake ndi gifite ururimi nk'urwo ikinyarufu kirayitwara. Bandi undiri ice cream usinzu. Ha? Ye, na ice cream iragenda. Yagasani. Kigabo kiri kuyirya. Gifite ururimi nk'urwo ikinyarufu rwihuse cyane ku buryo utabasha no kurubona. Bal. Eh, sinzu barakoranye cyagera abasekiriti. Apne gusse ko adjust karne ki ko narakaye cyane, ndi kugerageza gukontrola umujinya. Kalizam lagahe bari kunchinja ngo nariye ice cream ya Sheri. Sheri kan ugurire ngo karagera wundi ice cream ariko ceceke. Kya kawe? Sheri baguhe iki? Ice cream ayimo he barayitwara. Sheri kuri igisambo mbega umugabo urya. Tumhame khali kon? Wa mujinga ari kuduha ibintu birimo ubusa na ice cream muri mutoro uri kuzirya. Ewa nabano bantu basanzwe ko barya tuntu turyoshye. Igisarme apigisa. Sheri kurambonye ndi kuzuzamo. Ongera wuzuze wa mujinga we. Ducho uyarabadahira. Nanone irabura. Urabyibone nge nkize mu ice cream. Total lekin wa mujinga usanye ubusa witube. Mama ice cream yangire Krrish arabyumva. Krrish arabyumva. Ice cream yangi jewe. Krrish arabyumva, ni gute habayeho ibura rya ice cream mu gihugu. Urabizi? Ongera wuzuze ice cream ndebe ziri kujyahe. Krrish we ni umuhatari afite imbaraga zidasanzwe. Ice cream ziri kujyahe? Krrish ari hano abona ururimi rutwaye ice cream, iby'amaso y'abandi bantu batabona kubera umuvuduko mwinshi warabibona. Buri isasu ntabwo waribona kubera umuvuduko riba rifite. Umuntu agutunga imbunda kubera umuvuduko mwinshi ugashiduka rya kugeze mu mubiri. Hari ibintu amaso yacu atabasha kubona kubera umuvuduko. Sasa Krrish ibyo bintu arabibona. Katurore. Hey! Abona ikigabo sikiriyara? Ni ibiki Sheri? Krrish arumi mbonye ururimi rudasanzwe ndaje. Kanje gukumira icyaha kitaraba. Uwiba ice cream ejo yakwiba na banki. Abanyarwanda baca umugani ngo umwana yibigi ejo akiba imfizi. Bawani niyo bumvisha umugani ahita avuga ngo ngese sinatangiye nkora mu nkono n'ibinyama za meri. Ngo none reba ahantu ngeze. Hakunino Krrish ahindura imyenda, ikigabo yakibonye tera ururimi. Mwana arazibukira, mwana arazibukira. Mama we parika gutyo. Dore ifoto, tereza ururimi Krrish. Dore ifoto vayo kigabo mukeri gitamika gifatanu. Krrish yikangamo kibona kapa kagira y'amahoro kigakurayo
kumugaba aragafata buretse Krrish afata icumu tera bucumure abantu yarapimye mbega umugabo we misetse kigabo kivayo gicaho Krrish aragikurikira aragikurikira dore umwana ukuntu yarifite ariko byomeka ikigabo parikan hey kigabo giciye kanya uyarahamagara abonye ukuntu abandi bana bahamagara yego kanya Mumbai karang bahaja uba umujyi wa Mumbai ibyatuma gukora bigiye guhinduka sisteme yawe umujyi ugiye guhinduka abantu batangiye gupfa ibintu bidasanzwe mu bice bigiye binyuranye bya Mumbai virusi iyi se yatakwa iri gukwirakwira ahantu hose Mumbai yose birasanzwe yafashwe n'icyorezo ahategerwa za gari ya moshi virusi rwose yahise ihagera ku mihanda ahantu hose turi kwakira raporo ziturukayo ya gasani virusi zahageze ya virusi imaze iminsi yica abantu bayiteje mu gihugu kimwe abantu benshi ubwoba n'ikikango byateye mu bantu ibitaro byose situasiyo ikomeje kugenda iba mbi uyu ni umugore wa Krrish abantu benshi batabarika bari ibibazo bikomeye cyane abasaga 117 bamaze gupfa mu gihe gito cyane ndetse iyi virusi iracyakomeje gukwirakwira hirya no hino abari bagiye kwa muganga ikamyo yagiye kwamira mu nzira kanguka kabapa Krrish avayo azarebe ko yatabara kureba abantu bari gupfa Krrish dufashe Krrish dufashe umugore wanjye ameze nabi kureba imbere bari bari kujya kwa muganga ikamyo yabizanye Krrish arabanza vayo yihuse cyane aza ku gakamyo kari hano agakamyo umusore akora nka breakdown agakamyo tumwe tujyemura amazi umwana arabanza arakabyimba dore umusore ubukamyo arabunaga arabubyimba abaturage baramuzi n'intwari yabo ariko nawe umuzi isura abahinzira ngo bane mwihute mujye kwa muganga barasanasana iminsi kicu Krrish papa wanjye Krrish yararebye none biramurenga hano watabarute yateruye akana kirukanga nakajyane kwa muganga sinzi Krrish nanjye tabara umwana wanjye igirira abantu n'ibyiringiro byayo byabuze kumva ko ushobora byose wazura n'abapfuye bitewe n'ukuntu bazi usanzwe wica amagini Krrish tabara papa wanjye tabara Krrish ateruye umwana yabonye umwana mupfira mu ntoki umuntu nk'uyu ubumenyereye gutabara icyo kintu yashyize imbere ariyo gahunda y'umunsi kunanirwa gutabara biramubabaza Krrish yararebye abona abantu bari kumutabaza uzi kubona abantu mu gihe uri kugwamagara ati dutabare dutabare nta kintu wakora birakurenga abantu bose bakubwira ati dutabare dutabare byaramubabaje uta nibaza ukuntu Imana yumva imezi iyo turi kwibwira ati waduhaye amafaranga ko byanze kabona nyine abantu tutari kuyabona buriya nayo ntabwo iba yishimye nuko ibizi ko amafaranga yabajyana mu mico mibi bwa bwoba nari mfite kuko ni ukuri iyi ni ya virusi n'ubundi yishe abantu ibihumbi muri Namibia uwo ni Rohit Shetty Mana yanjye ariko hari antidoti duhamagare kuri Kari Pharmaceutical baduhe iyo viru umuti iyo antidoti uyibashe kumukuramo amaraso ni Kari Kari bamukuyemo amaraso bayashyiraho nyuma y'ibyabaye kuri uriya musore wacu striker tugomba kwitondera umuntu bita Krrish iyi virusi yacu nawe iraza kumusuzuma iri bumukoreho Krrish Indian government karang hamare virus ki wajah se sa Ati guverinoma y'Ubuhinde yacitse intege bitewe n'iyi virus kari batangiye guhamagara ubutitsa abantu tugenda dukorana mbega b'abantu bacuruza imiti yacu inkingo zacu kuko bazi ko ari twe dufite umuti dore umuti nguyu bawukura mu maraso ya kari amaraso ya kari niwo muti wonyine ati uyu sample cyangwa se nk'umuti w'ingenzi bagomba gukuramo indi miti igomba kuvura abantu bose dore nguyu tugiye gutangira gukora kuri antidote iva byihuse biratwara igihe kingana iki ngo abanyesiyansi bacu bakora umuti nk'iminsi icumi yaje kubaza se ati uyu mujyi wose uraza kuba washize abantu nababonye bapfira imbere yanjye bapfira mu biganza byanjye numvisha abana barira nkanjye nta bufasha nari mfite nabaha papa nanjye ubusinzi ese bimaze iki kuba ndi Krrish papa aratekereza hari icyo bimaze kuba uri Krrish hari icyo bimaze nyuma yo kuba uri iruhande rw'abantu banduye we ntabwo wigeze wandura ndetse n'umugore wawe Priya ntabwo wigeze yandura bitewe n'uko atwita umwana wawe
mere sare colleagues par nabagenzi banje dukorana banduye chuka bose bishwe ni virus yabatatse ariko nje nago virus yigeze ingeraho bivuze ngo ye bare sambara je nawe tufite ubudahangarwa kuri virus nacyo yadutwara hari amaraso yanje nawe ashobora kuba yadukingira akaba yaturinda virus ye kya kare urakora ibiki papa cyane jakar bizwa cyiye kwiteri virus nimba nitanyishe ndahita amenya ko amaraso yanjye ubwo ngubwo ashobora kuba yavura ino virus nimusagiye kwiteru yaramubusa ntabwo yasa nika ntago natuma witeri ino virus virus kale ari ubone bwo buryo bwo nyine bwo kuba twavura iyi virus none iyo virus iteri mu maraso yanjye papa oya ibyo bintu byaba ari bibi cyane ni risk ihambaye ndaba ngushyize muri risk lekin logon ki umid ko ne kandi ntago nashira mukangara tete ibyiringiro by'abaturage ibyiringiro by'abaturage ni Krrish papa muri kano kanya niwe byiringiro byanyuma by'abaturage kuko niwe muhanga mu bya science ushobora kuba wakora umuti niyo nje naba napfuye ntago njyewe nakora umuti iyo virus yisuzumira kuri nje mosehe nyine yaravuze ati nakundi byamera ndakwinginze papa heri iyo virus ninyicinyice nitanyica turamenya ko amaraso yanjye ngo yabashe gukorwamo antidote tukaba twatabara umujyi muze n'ubundi aho kugira ngo igihugu cyose gipfe wakwemera ugatanga umwana wawe muze yafashe virus ayitera umwana we mwana wa ndakwiyice ariko sinzi tera virus Krrish tangira kumugeramo virus mugeramo ni ya virus gukubitira mu masegonda 5 kugeza ku minota 5 apana bwa bu virus mumara ni imyaka iyo yiti gutura hasi virus yageze mu mwana itangira kumushwanya gusa turengira mukaraga iramukaraga nyagasani Krrish warakara kaje dore virus ngira mukaraga ndapfuye Krrish iramukaraga akukanya virus igeze mu maraso ye umubiri we n'abasirikare b'umubiri barayirwanije itikira amaraso ya Krrish yavuriye virus meze neza papa tayari umuturabonetse ubwo amaraso ya Krrish abashije kurwanya virus ashobora no gukoreshwa bakoramo imiti yindi undi muntu wese urwaye virus agakira bivuze ngo umuti ndawukura mu maraso yawe Krrish ndawukorera mu maraso yawe tugiye kubasha gutabara abantu kari yarahari azi ko amaraso ye yonyine ariyo yava mu muti kumbe hano hari n'undi musore wacu Krrish amaraso ye yabasha kuva mu muti biraza gutwara amasaha ariko se Krrish iyi miti turayigeza gute ahantu hatandukanye mu gihugu icyarimwe turabikora gute papa ibyo ni ugibigireho ikibazo wowe nkorera umuti nkwereke umuti barawukoze muri iryo joro Krrish ahita azakura ino araza yesitara kuri etaje ya mbere mu mujyi kwa Rubangara amaze kuvayo ahita azakura ino arasimbuka agwa i Remera hariya kuri stade nahasiga undi muti abatuye aho ngaho imiti yaragiye yesitara mu mujyi mu gihe kitarenze iminota 20 umujyi wose wa Mumbai wose yari amaze gukwirakwiza mu muti abahumeka uwo muti barakira umuti yaragiye gukwirakwiza mu Mumbai yose abari buhumeka uwo muti bose barahita baba baryirye barababataraga bimeze bite yeah nuko akora hakuriro kari wari warateje virus agiye kubona abantu ahantu yari yarateje virus ari kubara amamiliyoni azinjizamo n'amamiliyari abona abantu bari gukira abona abantu bari gukira umuti wanjye umbanye nka za nyanya zaboze nta hantu babigura dore umuti wingura muhombera bimeze bite kari yicaye hano yabonye isosi bayita minshishi kari yicaye hano yabonye umutobe we imbwa ziwunywa kari bamufashe kunda ese kari dufite ikibazo sinzi buryo ki virusi yari muri Mumbai yakize burundu itakubita ubu umwe muri mwe yangambaniye kari arabizi ko amaraso ye yonyine ari yava mu muti nta wundi muntu ufite ayo maraso kari mwamubeshye yangambaniye nari nababwiye ko umuti tuzawurekura nyuma y'iminsi 10 abantu bamaze gupfa kugira ngo twinjize menshi gute mwareka uyu muti mwawugurishijemo make ninde wabikoze nta n'umwe wabikoze kari nta n'ubu turacyari gukora ya antidote yawe ariko batubwiye ko ari umunyesiyansi ukorera muri Mumbai Research Institute ubashe gukora uwo muti ngo iki ibyo ntibishoboka
ni gute umunye siyanse usanzwe yabasha kuvura siyanse gakora umuti wa virusi ya kari mere virus ka antidote ban sakta hai uyu muti wonyine uva muri DNA zanje mu maraso yanje tuvukese none amaraso yanje bayakuye hehe ngo bakore uwo muti amaraso yanje bayakuye he bishoboka bite sasa amaraso ya kari na DNA ze kari yaravuze ati ubwo nokuvuga ngo amaraso yanje na DNA zanje hari undi muntu zaba ziri mu maraso duhuje amaraso nge n'uwo muntu abantu bahuza DNA ari uko bafite icyo bapfana cyafa ari nka papa n'umwana cyari abavandimwe kenshi bisobanuye ko karavuga ati ninde muntu rero ufite DNA zanje mu maraso ye uwo muntu wundi ninde hano hari uhagaze yirengeye cyane umwe ku mubumbe number 1 intermission hey gute afite amaraso ameze nka yakari kuri tawa kureni eh hari ahirengeye bahita kuri tawa kureni nicaranye n'umufundo uyu munsi bita sinzo bimeze bite umusore ari hano aba yaje no ku mashansi iwana kuri tawa kureni njyera ubundi sibyo misenseke akurino dore umusore bari kurya n'ifoto wagira gutya kaza no gufata akayaga hejuru yumu nyine agafata akamedita intermission sasa kara ari kuvuga ati ninde muntu undi ufite amaraso nk'aya yanjye umujyi yawe utabaye Mumbai na ruki hai na darti hai Mumbai yongeye kugaragaza ko nacyayihagarika nabwo bifite itanakorwaho ihumu rirenze ubwo yabashaka guhagarika iyi virusi turashimira umurava w'uyu mujyi wacu tutera isari mbayikarski spirit ko or sabse zyada usko jo is ji dushimira ni intwari yacu ingenzi yadufashe gutabara inshuti y'abana ibyiringiro by'abakuze ushyigikira abashaje Krrish umwe ku mubumbe Krrish ariho dukoreye ibyo byose ya jahabiyo nimburi hano Krrish cyangwa andi hose urabizi ko amagambo adahagije kuba twagushimira Krrish ntagajya ajya kwimurika ngo avuge ngo ni mu nkine ngo ndarenzo ya aratabara ari kure ku buryo n'abari kuvuga ijambo abayobozi bavuga ati hari igihe waba uri hano turagushimiye hamwe ek choti si koshish ki hai jo is shahar ki nayi pehchan banegi aaj se aur is pehchan ko present karne ke liye main stage par bulana chahunga unhe hano kuri stage arundi muri ngiye guhamagara umugabo is bhi hame nahi bacha pata iyo bitaba uwo mugabo umuhato wa Krrish ari kubupfuya ubusa Krrish baramushimira ko yakwirakwije umuti byihuse mu gihugu ariko wari wakoze umuti bagiye kumuha ikaze hari boniro hiti mehila ngwino tuguha agahembo kawe nk'umuganga uhagarariye abandi rege yutwika ibihembo bubirya ye bigeze kujya batanga ibihembo by'abasobanuzi bagera buravuga ati reka tugwe cyanyuma cy'umusobanuzi w'ibihe byose kuko nta nundi nka uzaza impamvu ubona batagitanga ibihembo by'abasobanuzi byose ndabifite bari hasi baba batari murakoze kubwira urukundo rwanyu thank you so much murakoze cyane uyu musaza yibuke mu gico cya mbere yari afite ikibazo ku mutwe atuzuye nubwo yaje kugira ubwenge agakira ariko nyine dusigisigi tuba turimo nimubibona murakoze cyane ndabizi namwe muza kuba muri mu cyimbo cyanjye mwari gukora ibyo nakoze ngenda umuntu uri aho nyine ntaribi Aap sab logon ki duaon se nahi ye byose byaciye mu bitwe n'amasengesho yanyu byara abantu babazi kwicisha bugufi ati byose rega tubishobozwa n'Imana Krrish ndetse nanjye ndashaka gushimira Krrish ham sab ko ne batuma amajoro yacu tuba turinzwe nyagasani Krrish baramushimira papa uri kuno nkwikiraza umugore ariko sha ninge washatse abandi bacumbikiye abagabo dore umugore ninge washatse abandi baragendesheje meze nk'uzashaka roki mugabo wa urumwe ndabizi narasenye kubo Krrish uramuzira Krrish eh muze ntumve nta hiti nyeneye nona ni manta ho Krrish jewe nizerera muri Krrish ni ramana nizera ko Krrish twese dufite ubwo bushake ngo bwa Krrish jo ni sari shakti umuntu wese ukoresha ubushobozi bwe mu gufasha abandi jo har hat ko hat har kisi ngo waranira kuba yatabara abanda mu gihe bari mu bibazo uhagarara ku ruhande rw'abamukeneye ngo muri no bari Krrish bivuze ngo twese dufite ba Krrish muri twe nanjye ndi Krrish niko Krrish yambwiye ubwo nari natabaye inuma Krrish yama yakamenyetso nanjye Krrish yigeze kumba kamenyetso
Muzera arababwiye ati mwese nimba uzi kujya utabara abandi mu gihe bagukeneye nawe uri Krrish. Nawe uri kureba filime nimba ujya utabara abantu bagukeneye nawe ubwo uri Krrish. Hano hari icyo baje kufungura ku mugaragaro. Krrish yikangamo mu mujyi wa Mumbai baremeye iby'umusore yabakoreye bamushyiriraho igistati muri rompuwe. Akabura sinkwiye gukorerwa igistati nanjye we nko muri rompuwe nk'iya Remera igistati cya Roki. Bajya babinsaba ngo bakihamanike ku mujyi wa Kigali nkabwira ngo ya muye muretse ndatwika nge narababwiye ati muye muretse kukimanika nge. Krrish bamumanikiye igistati bitewe n'uburyo atabaramo abantu nawe ibyishimo biramurenga. Ewa uwo ninjye uriya ninjye bakimanike kigwaryiwe atushobora byose waremye umuntu akaririmbo baririmba atushobora byose yaremye umuntu hari n'undi waje kuri iyi si kugira ngo ashyire mu bikorwa by'uwo waremye isi. Mbega Krrish bamubara nk'umuntu waje gushyira mu bikorwa ubushake bw'Imana. N'inshuti y'inshuti ndetse n'inshuti magara ndetse ababi batinya izina rye iyo bamwumvishije. Ushobora byose yaremye umuntu ni umugore we aba ari gutwikira umugabo amukina ni n'umunyamakuru none urumva mutwikira cyane. Okay. Muzinga hose twika turebe. Zabyino zo mu gice cya mbere. Muri ko yimirigaya. Dododo. Muze. Yo. Eh. Ni muze. Akantu karacyarimo mu mutwe. Do. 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 Ndatwika. Ewan. Muzehe. Krrish bamumanikiye igistati bari guserebura ubwo bwitange akomeza kugenda agaragaza kugeza ejo hahise yarahagaze wenyine nibwo nahisemo nanjye kugenda mu nzira ye ni umugore kugeza ejo hahise yarahagaze wenyine bako ubwo nanjye nahisemo mfata icyemezo ati reka ngendere mu nzira ye dushyize hamwe iyi si tuyigira ahantu heza ndetse tuzazana igitondo cy'urukundo dushyize hamwe iyi si tuyigira ahantu heza ndetse tuzazana igitondo cy'urukundo ku isi. Ni Krrish baravuga ati aba ari inshuti y'inshuti yawe ndetse ari inshuti magara ababi batinya kumva izina rye iyo bamwumvishe nyine abaje kubafata ku nda bari kumutwikira nawe akitwikira ewana ubundi uwo ni umwe nanjye iyo nsanze bari kunwikira batanze nditwikira nkavuga ewe uriya ni umwe n'ubundi ubundi uhita utwika rega naje kuvumbura ko twika ugapfa utana kwitwikira ugapfa rero reka tujye twica amagini biriya bintu byo kubaho tudatwika hano hari abarakaye ujya dufashe kunda baza muri laboratwari baze kureba nimba ari undi muntu ufite amaraso ya kari kuko amaraso ya kari niyo abasha kuvamo antidoti baje kuri no baza muri laboratwari ya laboratwari rohiti mehira papa wa Krrish akoramo batangira kumena ibintu nako nino hano ikirori cyose ubwo bagihugiyemo ikigo cy'igihugu gishinzwe ubushakashatsi uyu ari hano yumva n'ibiri kure ni Krrish akamenya ko ari amasaha y'akazi cya kigo cy'ubushakashatsi papa wakoramo baje kukimena yahise ahaparika asa niba bimeze bite akazi ke ntikajya gashira ubundi hari igihe umuntu ufite akazi kadashira gahoraho nanjye filime ntizikirekeraho gusohoka usanga akazi gahoraho ako nina barasona abahinde bavuze inzogera wagira ngo ni za nzogera zo muri segonderi zo kujya kurya yazana ni mu rugo kwa Krrish madamu Krrish avayo ese ninde ukomanza kyawa priya kone bimeze bite priya uwo ninde ntawe papa kobwa si umugozi ko mbona yikaraga buriya ni umuyaga ni kaserwakira gato mukobwa arakinga
Gichinga wakubita uruji Mimesariti Mwonyiba kidani puria Ise yaza kureba Puria mamugushi jahuruji Metarike Shibuyu Tulichiga wachiri njira Mimesariti Yasa dunda icha no mumarido Ye Chinacho chivayo rurimi Nyira karimi kabi Na wafayu Isa dunda Sirei Muzei baramufata Muzee tugenda tubwira ukuntu wakoze uriya muti wabikoze ute amaraso ya kare wayakuye wabikoze ute bakiri hano bumva serwakira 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 punch serwakira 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 punch serwakira serwakira kick hey haro fetu muvuduko muzee ngenda nategura kuri papa ndakubita muzee sibyo Eka duca kamenyero ntiwanzanye ku isi ukanyima amafaranga n'umurage ngo ku isi wangejeje kuri tere reka nge mfe kukurinda Krrish kino kivuye bari kumenyera muzee bari kumenyera papa kero rurimi Krrish arafata buretse nyirakarimi kabi buretse buretse Krrish afata urimi ararukurura ararukurura bayon bayon ndapfuye ndapfuye icyo kizano giterura ingiga y'igiti pima toni Chiro hereza Krrish Aragisam Hey Papa rareba Mwana we Hey Yo hereza kuri iki We Uretse Chira mufata gihinduke nka we Bibuka gifite ukuntu kigenduka we Kanga Ara Hey Dore kinye buzima Ibyamanimo Uyu narareba Yo hereza urimi Krrish baramuniga Nyagasana Uretse uretse Someone enjoy the posa kurjiri Krrish arakwiga Bimeze bite Mama we Kigabo giterura ibiti bibiri Tera umwana Arikaraga Fata ururimi Nyirakarimi kabi Wapi Bana dore ifoto Dore ifoto Mwana ari n'amagazi Ari no tukoryo Ari no bugeni Bimeze bite Bari mu karisiye Bari mu kasata Bamusanzeyo Mwana Chigabo, hey, tama fiyeri. Wale tsuri amugabo na sanskwi. Wale amugabo na sanskwi. Wale arijiu wani bi nukamo na bi rakomeye. Sepoza kurjiri. Nagiyo, mutsi murenge wangum. Arana kurichira mbega umwana ninje wabyaye abandi baragendesheje. Aho munaze ndahaza ari hehe. Kigabo nacyo kirabo tero rurimi kiramuniga ndapfuye kiramuzamura kigabo gifite ururimi moncheri kimunagano ndapfuye aragikura reka abanyenge banyabantu sore kugiti aha kugiti ndapfuye ndapfuye aragifata nagije itakizirika nyiro karimi kabi kaba kazana mukorore ku rurimi rwawe rugukoreho Krrish arinoma nari namagazi umugore bahise bamuzana aropitari sinzi nimba basi byibuze afite na mituweli do sante groupe y'amaraso ye ni iyihe ni O positive any medical history any allergies ari nka Krrish afite nk'ubundi burwayi yaba afite budasanzwe pregnant happy ariko puri yaratwite mu bimenye aratwite Krrish yaje yakurino umugore utwite bamukubise hasi bamutuyeho urugi hari aba bari kumenyera umwana wawe ezia priya kandi ndiba yaramuvunye yitera kuri ameza ati nago ndabimenya papa katurori sabgaure papa nibiki bijya mbere papa ntugire ikibazo yego bidatinze turaza kumenya amahe custody me tubikesha wowe umwe muri bara batwatatse twamufashe twamufunze umugore wawe ameze neza tuseke usine papa ari kumbabareye ukubwira umwana wawe ntago twabashije kumutabara inda yavuyemo muzee witeguraga kuba sogokuru yarababaye muzee yarababaye yarazika agiye kubona kuzukura kana bazajya bakina kamushajisha uyu nawe avuga ati imiryango yadushizeho ngiye kwagura famiye nyagasani dore ngo umwana w'indiravamo ni Krrish muzee yaje gusenga hano yaje imbere y'Imana dore Imana yabo Muzee yarebye Imana arayirakira ari igi kibazo kigwira umuntu akumva yanze Imana akuvuga ati ngufashe mbega abantu badatinya Imana nge ninye Imana subu bwenge mfite urabona narabutoraguye ni Imana papa
papa ndaza kumera sawa biraza kumera sawa katururi ntago dukeneye kurira nona kandi ni uri kurira cyane kubera ko puri yabonara gukeneye Krishna Jose pe hastasika naoga ugomba gutuma umugore wayongera guseka katururi kandi byo niwe wenyine wabikora Sefton Krishna niweho Krishna buri umugore ni wubabaye cyane w'umuntu warutwaye niyo nda nuya baba babaye ariko nyine barakwereka wa muganga uvuye kuvuga ngo inda yavuyemo yaje yakurino kumbe hari undi basa wari wapfuye wa muganga uvuye kuvuga ngo umwana inda yavuyemo burya ntago yariwe ya sadunda ya cine dore nge dore sadunda iza hakunino ni sadunda ewana nge ibi misiyoni irangira nzajya guno no kujya ntegera kuri Instagram irangije yita yihindura nkande kapuria yita yihindura nk'umugore wande wa Krrish yihinduye nk'umugore wa Krrish kumbe dore puria wanyawe ahantu bamujyanye puria wanyawe bamushimuse kare yagasani buriya twabonye kumba ho bamuzanye ni kwa cha gicumba kigendera mu kagari intoki ebyiri nizo zitari paralize wato Mrs. Priya urakaza neza Mrs. Priya laneme nizera ko wagize urugendo rwizo za nyabwo kano tuma urinde njan logo ranjan jageta rate ndabizana utamenyeri hari giye gutera ubwoba kal kitoni ari kuri mwisi ya kari nje banyita kari ndumwe kwa kwirukanga isugi zirikinga imugaba kontora ibintu atabikoze ufata intebe yimukubite ku mutwe wapi ni intebe ziranzi ngendi no tukoriyo yikanga muko se bat karne ki koshish ndi kugerageza kuganira nawe wangize ukagerageza kwiruka ukagerageza kunyataka ikose halat me ntaka ari byiza umugore nkawe uri muri condition nkiyawe kwirukanga cyane weho nuwo mwana utwite bivuze ngo inda iracyarimo nta nubwo yavuyemo rero byaba byiza wicaye madasi byo umuntu utwite si byiza kwiruka usara icara se umugore wa kumbi wa Krrish aracyatwite impamvu babeshye ngo inda yavuyemo ni ukugira ngo kaka ninja kasigaye kihindura umugore wa Krrish kuko ko ntanda gafite nakaremwa karemwe n'uyu mugabo ariko Krrish ninde hari igihe umuntu abafite ibikorwa bidasanzwe abantu bagatangira kwibaza ati uwo muntu ninde ibyo akora abikora ati ndabiza abantu benshi bahora bibaza ati roki uwo muntu angana atabikora ati erane banaya atiriya antidote yare yakozwe na so bukwe rero jandiyongi ndakekuza uburyo yayikozemo se banaya mihepini jandi ntabwo ibyo mbizi jandiyongi Yenda biziko arsawal ka jawab niwe gusa ufite ibibazo by'ibisubizo nibaza riba yakwinginze umuryango wanje n'umugabo wanje buno bari kunchakisha bataye umutwe samne na erega tujya dushaka abantu babuze n'ibintu byabuze ariko weho nago wabuze puria uri hano ari kuri ni wawe nta kibazo bari bugire bazi kuri kumwe nabo yagasani umbe koko Krrish ntago yakwirirwa ajya gushaka umugore we kuko hari undi bamutuburiye uri mu rugo azi ko afite undi mugore we afite umugore hano mu rugo wihinduranya nk'ikinyaruvu set kuriya byose biratunganye first day for show ni umunsi wa mbere ni show ya mbere twagenda se Krrish azi ko ari kumwe n'umugore we kumbe bamutuburiye nawe uri kureba iyi filime wabona uzi kuri kumwe n'umugore wawe mu rugo muri kureba ni iyi filime ari akantu k'akamenke bagutuburiye muri kumwe yaho ya none se waburiye he mugore mwiza ukajya ubona ni umugore wawe ndi hano nturi imbere same doho uri imbere yanjye satni ariko ntabwo turi kumwe ngo iki kiyaga turi hano bya nyabyo to up tak samajati ki main badal wakagombye kwiyumvamo ko nahindutse I'd say I'm all yours. Where you munsi? Ubu ndu wawe. Kandi 24/7. Ntse nga ya shene yawe. Ugomba kugushimisha amasaha 24 mu minsi 7 y'icyumweru. Katurori. Ready here Sunday se lege Monday third. Kwera ku cyumweru kugeza ku wa mbere tuzaba tujya gushopinga, tujye kureba filime za Roki. If jaye salary. Yeah. Salary me. Do. Kuch bazaar smiles. Numuseka byibura. Nkuyambire. Karol kisses. Ngutubizo nka miliyari. Nicyo nshaka arabwira umugore we to
none se dutangirire he sheri tujye kureba filime za roke ese uzi se kureba icyo nshaka ntunsoma mu mutwe dutangirire reka dutangire tureke ahahise haba hahise nyine biyibagize ibyabaye uyazika ari guhumuriza umugore w'inda yavuyemo dore ngo arayambira akaremwa abaremye kukayambira ibintu ko numva ari byiza bamufata mu mayunguyungu akaremwa dore ngo karatwarwa umugabo wawe ni bogari uriya mu mama aratwika kumbe dore cyakinyabuzima bafashe ibintu nibisanzwe umutima waratera byibura rimwe mu minota ibiri n'icyakinyabuzima यह हाइबरनेशन में जा चुका है ऐसी नींद में जिसमें इस हार्ट रेट के साथ ये जब तक चाहे जिंदा रह सकता है ni ukuvuga ngo uyu muntu ni cya kiremwa cyarimwe bafashe kimwe cyari gifite ururimi rurerure gishobora kuba igihe cyose gishakiye kuko umutima wacyo ngo utera rimwe mu minota ibiri bivuze ngo reka kwa kundi inyamaswa ishobora guhumeka iri munsi y'ubutaka igihe ishakiye ahantu hose ishakiye ahari iki kiremwa nacyo gifite ubwo bushobozi bivuze ngo igice kimwe ni inyamaswa uyu muntu ikindi ni umuntu bivuze ngo ubwo twakita mutant yego krishna harato ramayan mein bhi amano thi shur par khat apna roop tak badal leti ibigwe bitubwira ko kera hari ibinyabuzima nk'ibyo byabagaho barakoreka ka kanyabuzima ni kakaya ka kandi kagiye kwihindura umugore wa krishi kageze hano kabona krishi baje gushakisha ninde nikaramenya kare nuriya musore gasanga krishi bamumanikiye igishushanyo mu mujyi gistati abantu birirwa mushimira turi intwaro uratabara intwari y'ubuhinde ko kirirwa kica abantu barakaremye ngo kica abantu kabonye umuntu witwa krishi birirwa basingiza niwe kari gushaka kureba umugabo we krishi naramuhamagaye ntago karamenye ko krishna ariwe krishi hello priya tum thik ho na priya umeze neza yego ndaza gukererwa kuza mu rugo uyu munsi kuko umwe muri abantu batwatatse yazanzamutse yongeye yakangutse tugiye kumukuramo amakuru uyu ari ikanga agiye kuturaburiza namara gukanguka araza kudufasha natwe tumufashe ni muzehe araza no kutubwira ninde uri kugerageza kuba yatera ibibazo nka biriya shyiraho puriya ahita avayo kino kiramubona ko atari puriya kubera iki waje hano nari nagize ubwoba kino kiramubona barasiranye barakoranye nta mpamvu yo kugira ubwoba uyageze ubwoba ko gishobora kubaraburiza kiriya kintu kiri buturaburize krishna afite ubwoba araza kunyica yigize puriya gira icyo ukora krishna mva muzane ya miti turisha umuntu krishna mwice kiriya kinyamaswa cyice afite ubwoba ko gishobora kuza kubaraburiza puriya cyita kivayo aragisajije ngo kivayo cyita kibwanuka kuvayo umukobwa ahita agikora mu bifu ahita cyica umukobwa agikoze mu bifu ahita cyica nta nubwo babimenye ko yagikoze mu bifu krishi uyayisa cyica byihuse cyane cyahise kigwa kuri aside ahisa cyica kitazana baraburiza buri iyo umuntu yafashwe n'abayobozi ashobora kuvuga ngo regana nakoranaga n'abantuza nibyo baba badashaka gusa ni mu kiriya kintu cyagerageje kunyica wabyimoneye iyo uza kuba udahari ngo unabare uyu ntago ari puriya ubuse ni ibiki nari gukora bari abantu ubundi ni bande baradushaka nk'iki mana nshaka iki ndabyumva wabahangayitse wowe n'ibibazo ariko tuza nawe wisara ahari twari kubona ibisubizo iyo kiriya kiremwa cyakabaye kiri kizima none se ubundi bariya ni bande kubera iki bari kutwataka kuki bari kwataka papa ese urakeka ni ukubera ya antidote papa yakoze irwanya ya virusi yego niko mbitekereza muze yavayo ati koko muri mu murongo muzima ariko twahita tubyemeza neza bari batwatatse koko hari aho bahuriye na virusi n'iriya muti wabo birashoboka bisobanuye ko bari buze kugaruka bakongera bagateza virusi umva niyo bateza virusi twakongera tugatabara abantu bacu ntugire ikibazo none se gute ko laboratwari yawe bayitwitse yego laboratwari barayitwitse
lekin antidote ab tak ariko turacyafite antidote wabibanza nibiba ngombwa ko tuyikenera tuzongera dukora indi miti kano gakobwa katumwe na sebuja kari kumenya ngo amaraso yanjye kari yava mu muti bayakuye hehe iri ya laboratwari uwo mugabo rohita imehera yakuye amaraso yanjye sasa nibyo kari kubaza no kari kuneye ku musaza do do imaneko none se gute kese papa gute papa gibriya bo kubera ko puria think up jet papa antidote banaga ibaso byo mukobwa nago biri buze kurikiraho abal khatam hone wale hain pa kumukoreye antidote imbere ya maso ye ye priya kubera ko uyunguye turi imbere naga ari puria uyari kanga tu naga ari puria nimba bamuvumbuye atuyu si puria swap jo hamare uyu turi imbere ni wa munyamakuru ukora kuri televiziyo witwa puria naga ari wa mugore wanje Hey bari bamuketse kumbe ni ngo kuvuga ati azanye bya ibazo bye by'abanyamakuru. Haja ni byo. Kwari tugize ngo bamumenye. Sabagwe ariko nibyo ari kumba zibazo. Abimwe ajya baza kuri televiziyo nk'umunyamakuru. Jones Bahara ni gikoshish kar raha. Ayagejeje kwishira ariko wa munyamakuru muri imbere yagerageje kubaza. Jariyo or is what sone. Cholo. Ibyo akazi bubiretse tugende uje kuryama. Ibyo kumenyana dukura antidote nibikureba. Utazajya no kuduteza itangaza makuru abanyamakuru mujya mucikwa. Mama. Uzera rebya abantu rukundo rurahari. Krrish na wazi kari kumwe n'umugore kumba ari kumwe na kakaninja. Unki help kar sakte. Tugomba gufasha papa. Hot important. Ibi ni ibintu by'ingenzi. Nahi samaje. Uje tanyumva cece kari kamucecekesha kabizo. Wari gusoma na kaminke. Ni cyami yo tanti kitamenyereye ibi bintu. Bega. Ibiremwa muntu ko bibayeho neza. Yewe, ndagukunda. Wobohereje kuneka batangiye kumuha amabizo ari umuntu aragenda kibagirwa misiyo ya muzanye. Bega misiyo banyoherejeho ku mugabo w'ibogari yewe kanone si ibyo ni ibiki ko numva ari sawa ntago yarabizwe ni kiremwe baremye yewe gakanopi we dora kaninja Mr. Mira appointment iyi ni letter ya rendezvous yawe from tomorrow wera sho waza mu kazi murakoze bagore namwe bagabo iki nicyo gihe cyo kugira ngo tuvuge amazina y'abantu babanyambayirwe batsinze muri robingo challenge Watsinze nimero gatatu tugiye kumuba 1500 bamwita Mr. Sachini Gupta wa kabiri watsinze bamwita Pujami Shila uyari hano ni rohiti yatsindiye 1000 urakoze cyane na Madam Avisha ewe ni njewe kumbe hano hari umubyeyi utari yakana bamuhamagaye ngo yatsinze babingo challenge yaranyereye agiye kugwa baramufata ubufasha urinje ramanuka kumbe hari uwatabaye kaka ninja kari kakurikiye Krrish noneho katihinduye nk'umugore we cyatabaye umwana bamuha amashyi uyu mukobwa yaramenyereye kwica abana akoresheje imbaraga yahawe yatabaye uruhinja bamuha amashyi yatabaye uruhinja bamuha amashyi umubyeyi bari bamubwiye ngo watsinze arahubuka umwana wanjye umwana wanjye burana abaturanyi bari bamuroze mbega umubyeyi urakoze Uyu nguyu warumenyereye kwica abantu bamuhaye amashyi yumva ni ibintu biryoshye gutabara ariga bakagushimira ni ibintu byiza turakoze aka nakaduturutseho kanagaki icyo ni ikimenyetso cya Krrish buri muntu wese utera intambwe akajya gufasha undi muntu umukeneye abari Krrish none se Krrish namukura he ibyo ntago mbizi ariko icyo nzi cyo nuko Krrish iteka bari ahantu hanyaho mu gihe cya nyacyo akenewe kumbe kuko dore nguyu abantu nkawe iteka bafata ikimbo cya Krrish yadahari ese nakoze iki wabikoze wakoze icyo undi muntu ufite umutima mwiza cyangwa umuntu mwiza yagakoze fatura ururabo ati ufite amarangamutima y'umuntu mwiza bamuhaye ururabyo umukobwa ntago yihinduye none nk'umugore wa Krrish Krrish hano urabona atamuzi yatangiye kwibuka amabizu Krrish yamuhaye ninjoro mbega umugabo w'abandi ni bogari yewe nk'uko mana njye amaye n'akarabyo sasokari yatumye kuri misiyo ngo ajye kuneka Krrish atangiye kwitekerereza ari kumwe na Krrish mbega ibogari banumye ni nk'umuntu bagutuma ngo uze kuneka icyamamare roke wahita ushiduka warobye umukobwa yahise atangira kwibona ari kumwe na Krrish bagiye kwirira ubuzima yibagirwa misiyo yamuzanye do ari kwibona ari kumwe na Krrish bari kwirira isi mbega Krrish
bivuze ngo gatangiye kwibagirwa misiyo yakazanye yutangiye kuzana ibintu by'amarangamutima n'amayemosiyo mu kazi tayari ibi bintu baragiye mu butazabishobora bimeze bite rero akaba kise Krrish gatatu rimwe narayibahaye bayita ko imiriga ya kabiri ndayibaha iyi ni gatatu से बात कर रहा हूं या मेरी काया से मुझे या रेका नांजे बंजिए कुरुहुकमो नोने से आकुरिनो क्वाकाल पुरीचा चिगोचे से बात कर रहा हूं या ऐसे दफगर नांदी काया दफगर ना पुरिया चा काया वक्त ही का दच्छा चे निजिंदी जी काल वक्त ही तो नहीं है मेरे इच्छो नफ्तेरेरो निजी कल तक nzanira makuru nagutumye ejo cyangwa
फिर कार उसे अपने तरीके से cyangwa karazayishakira uko byamera kose hakunino kumbe kari dore yafashe umukobwa umugore w'abandi puriya doctor doctor sorry parameters normal hein parameters zose zimeze neza cyane nizisanzwe healthy umwana uri mu nda y'umugore acyameze neza umwana aracyari fetis ni karacyari gato galore se bar noneho mu mukure miyunda nona lekin kisliye kubera ikikari mae stage par ndashaka noneho kugerageza kwitera DNA n'imisokoro y'umwana w'uruhinja ngiye ko byibura byo byatuma mba muzima generator katururi kyunki aaj tak humne ऐसा कोई एक्सपेरिमेंट कभी नहीं उसको कुछ ऐसा नहीं मुस्तरा कोरे रुबशा का शांत सिकुरे बकुत को आवन करो ना मुजिमा दुकोरे शेजे इसे बेहतर ये नहीं ज़ूमगा नुचिरी मुंडा but it's too early हर चारी करी इसको बाहर युमगा ना तुम कोई मुंडा ही मुगरब जबरी बिचानी मर जाएगा ये या इतपफा जब तक ये बच्चा तीन महीने का पाका फेटी सिरे मुंडा युमगा ने जिस अमेज़ अततु आल सकते आगो तुको आकुरा मिंदीची तरुज अमेज़ अततु सकते नानु शक शक तुको आकुरे रखूंडी तरुज अमेज़ अततु मेगा सकते नानु गो तुको आकुरा टेस्ट या DNA युंगो बिकूंडी tumari no maino kitakli urugendo rwo gutwita meze 9 nkahita ndugutabara mukoro kabarurarangiye iyo ndankayigukuriramo nabundi buri ya ntubuze twari move wagiye ukora twahatona hata nsuje ba mama nyakwigendera mwese umukobwa akuyemo inda buri ngo nago bimugira umukobwa ahubwo bari mama nyakwigendera abahungu muri abagome muvuga ibyo bintu iyo byumvishe ne ari Krrish akunino pele ye pata chala gambere twafumbiye ko tudde kinaje jo antidote banaya tha hanje mute sira DNA antidote byazenywe na Car Pharmaceuticals ekiye ndetse ibyo byaje no gura na DNA za ya mutant sabse heranga none tukomeje gukeka ko kuri kwabari ke hamne jo antidote banaya tha ko izo DNA niyo antidote yo virus cyangwa sizo antidote waye bishobora kuba ari kimwe Confirm kane gele kai ba test nakoze ibizamini byinshi ngenda muza result bahia ariko ngakomeza nkabona rezilita zimwe bishoboka bite rero izo antidote uyu yumva ikimeneka mu nzu sasa muze ari kumwe na Krrish umwe no mu nzu warundi Krrish Krrish wanyene uwuhe ndakeka puri yarakangutse kumbe harundi Krrish mu nzu puri yameza atameze neza none sizo antidote kalme Singapore jara Ejo mu gitondo nzajya muri Singapore. Ugiye muri Singapore? Kimture kubera iki? Kange kujubi. Kubera ko Singapore. Ho Dr. Arya ke. Dr. Arya wa undi twabanye mu gice cya kabiri ndetse nabagenzi be na gahunda zabo mbi bari bafite. Nabo ni ingenzi mu gice cya hayise hanje. Ore jo nayi sach. Nayi sabale karai. Kuno kuri kwatangiye kugaragara kari byo kwatangiye gusa nk'ukuzura muri nge. Ibisubizo bivuze ngo nabibona ari uko nsuye ahahise hanje sasa Krrish uri kumwe na muzehe n'uyu Krrish mu nzu ninde Krrish wa nyawe Krrish uvuye kugana n'umusaza fayo Krrish uvuye kugana n'umusaza fayo turore kugirana itahinduka nimubibonye kugicucucucu uri uvuye kuganira n'umusaza kumuneka ni kagakobwa kabateye muri inzu kihinduye puri ya kakaya kyo byanyenze gute kyo kubera iki padaniye salaga sinzi जैसे तुम दूर से मुझे आवाज दे रही हो numva gumeze nkuri kumpamagara uri kure to dur se kya ndi kumwe nawe niki cyatuma nguhamagara ndi kureshere papa ni avaz diti papa yaranumye kawo unje kwimuzanira bita kamkare aracyari gukora ararakora he papa bina reka nje kuri papa kuna mise oya muze yahita avuga ati uvuye hano wambaye ibi nibi wisuhindura ashaka no kumubaza ibintu yaramaze kubwira uyu mukobwa kumvuye nabizi muze arambwiye ngo ari gukora ku bushakashatsi bw'ingenzi ngo ntumuvangire tumcalo merisa ngwino tujyane ngwino tujyane tajya kuvangira data bukwe ihari ahera nyiruka tora umukobwa arihinduranya isazano nikaya yinduye puriya Kirano azakoga mu maso azakoga mu maso ako kanya itahinduka mu ndirirwa amakibona akibona ni kaya do wari wibona mu ndirirwa mu eh ni kibazo cyo
नहीं ओया मैं कृष्णा का यकीन नहीं तोड़ सकती ना कि चीज़ेरे कृष्णा अंजलि ना मुतेंगुहा अन्यमा काल का यकीन ना उसी चीज़ेरे कारिया कुजिरी मुकोबगा तंजी कुंवता गंबानी रा क्रिशी कृष्णा अरे को नारा मेन्य कुरिया रे क्रिश अजिकरी कृष्णा बाबा ना मुंजु हमें रुकना होगा जाम बाज़ेरे को जेगु तेज़ेरे ज़रूरी थी मेहरा अबांसा फे मुरी सिंगापुर अरकोरे कमज़े अब जो सफ़ाती ने जेरे चेज़ा मुरी सिंगापुर या फ़ोंगा उन्हें मराज़िया हो सफ़ी मुबु हिंदी इंगो कुवानु जमुन्सियो मुरे इंजे वंगोमा मुझे की महिता रुहिती मेहरा ऐसा ज़ाकुनो मुरी सिंगापुर Haru musaza yasanze umusaza no mubwira ati rero buri ibintu kuno yabimeze gahunda y'umunsi ibintu nuko byifashe ruhiti mehira muri Singapore ari amakuru atari hifumbi bamuhaye muzehe yikangamo ibi ni ibiki banyarwanda muzehe bamukubisa amakuru atari hifumbi yikangamo do muzehe nakubwiye ngo kakabazo karacyarimo ko mu gice cy'ambere kasize mu dusigisigi kwa fragment musore ari hano telefone allo sare jawab mil gaye krishna nabonye ibisubizo no yindi gushaka krishna krishna kuza muri singapore cyari ikintu kiza singapore ab singapore uri muri singapore se wagiye ryari muzeyi kuki utambwiye narakubwiye ariko ijoro ryahise sinabikubwiye ubwo wasaga muri laboratoire sinabikubwiye ijoro ryahise uyarekanga ryari papa Nyagasa ijoro ryahise washe ndabigusobanurira isaha izi nisi wambaye ibi nibi byo bintu sinabikubwiye nari ngiye no kugwa izindi detaye nibwo puriya yamenaga ibintu mu nzu uyitucaho ntago byibuka nyagasani umusore yumva ko hari ikibazo mu rugo rwe yatangiye kwibuka ko yahuye n'umukobwa avuye guhura na se kandi muzere yamasabwiye yibuka cyaje abwira umukobwa ati turi kumwe ariko dusa nkaho udahari yaramubwiye ati birabire mwari nibihindura forme yabyo bikaba byahinduka ukundi yibutse abwira tugomba gufasha papa gushaka ati dot iyo virus byose arabyibuka yibutse umuntu yigeze kuza cyaki nyamaswa kigasara yibuka kuri ya mugore hari ikibazo afite n'umuntu yabahataga ibibazo Krrish arabiketse bimeze bite yayisaza yambaye imyenda ya Krrish uyu kumubona rikanga ibaze ko katazi n'umugabo wako kabonye Krrish karikanga kandi puri wanyawe arabizi ko Krrish ari umugabo we kano kagize ngo nyine Krrish aje kugafata ukara kagize kanabi karakinga buriya nindu neye Krrish yamuzi yabona ukuntu umukobwa agize mu bwoba yahise amenya ko yatari umugore we tu yahise amenya ko yatari umugore we umugore wanjye aranze ko ari njye wica n'amajini ni gute utanzi Krrish nanguye n'unabare ibaza ari guhamagara umugabo we Krrish urinde muko urinde ndi puriya priya mehira banyita puriya mahira priya mehira ntabwo uri puriya priya nje ndi puriya maze umwe namba uno tamunagabanye maninja we ntabwo uri puriya kuri puriya ndi iyo uza kuba uri puriya Krrishna kumwe wakabaye uzi ukuri Krrishna kuri hagati ya Krrishna na Krrish aramufata kumato mbwira urinde ko bwahita hinduka noneho tujye mu mitsi ko bwahita hinduka tera cya kiganza cye Krrish aramufata tumari puriya wanjye ari puriya wawe yahita amenya uwo ari we puriya wawe yahise amenya uwo ari we Krrishna Krrishna no ya Krrish eh ni njewe Krrishna yego Krrishna ni nanjye Krrish umwe umukobwa yari kanze yewe gaye niwe nyuru dutendo eh Yesu Krrishna kuto amarira yawe ashobora kuba yatera yagira ikibazo kuri Krrishna akayitaho ariko Krrishna agwancukisha utwo turira iyo nafashe ishusho ya Krrish mba nica n'amajini puriya wanjye ari hehe arahantu hari inzwe tumhari priya bhi puriya aur tumhara bachcha ndetse n'umwana wawe wiyari yari yabyaze ko inda yavuyemo yongeye no gusara tumwana wanjye na warari kira wandi umwana wanjye imiryango yadushize yarababaye kumva ko umwana wakiriho ugiye umfungira umugore n'umwana nyizera ndakubwiza ukuri Krrishna na Krrish yaba ari wewe yaba ari Krrishna munyizere umugore wanjye ari hehe twasize agiye kwamubwira atme urakaza neza mwisi yarohiti mehira nako mwisi ya kari doctor rohiti mehira mbabarire abki marzi ki khilaf ya mbare kuba nakuzanya hano nta bushake bwawe bubirimo cyase nabanje no kukubaza ke jawab wagiye muri Singapore gushaka ibisubizo ete Singapore tu bataye mbwira kya jana muri Singapore habonye iki yehi
kenza icyo naboneye nuko umugabo cyangwa se umuntu adakwiye kugerageza kuba imana nicyo nabonye kaisal pele imyaka myinshi yahise Dr. Arane mu Dr. Arya yari yarafashe nk'imfungwa muri Singapore muri Singapore muri cyo gihe Dr. Maria yari yaramfunze yaje kunkorera ubushakashatsi budasanzwe Dr. Matur reka bakwereke uko byagenze cyagiye Dr. Arya wo mu gice cy'akabiri yari yarafunze uyu musaza Dr. Mihiraro Hiti Agar Miraye Buno bushakashatsi nibugenda neza Tumek naya Rohit Mehra banal Daza kubu bwanjye ndemye Rohit Mihira wanjye Nisike DNA Binyujije mu maraso ye na DNA yise Jisme Rohit jaisa hi dimag hoga Rohit jaisi hi shaktiyan Ndetse araza kuba afite imbaraga z'umubiri n'izo mu mutwe nk'ibya Rohit Jo chalega Ariko Rohit Mihira ndi buremera araza kuba kontororwa nanjye Dr. Arya ni mere Dr. Arya yabashe kurema umwana akoresheje DNA zanje turema ngingo twanje Papa age nikla Ariko uwo mwana yaje kuvuka yaramugaye Arya ni Dr. Mathur se Dr. Arya nibwo yaje kubwira Dr. Mathur ngo uwo mwana wari wavutse yaramugaye bagende bamwice mbega bamukure mu nzira ntacyo amaze Par Dr. Mathur ne aisa nahi Ariko Dr. Mathur ntabwo yabashe kwica umwana Yaragiye afata uwo mwana mutakora ruferina hana ahubwo Uski pad Hanyuma Usabaje bacye Umugabo w'umukire yaraje muri ruferina Yadobuta umwana wari waravukanye ubumuga Uski parvarishki Aragenda rero uwo mwana murira nkuwe Jise maya Bisobanuye ngo umugabo nakuze mfata nk'ari we papa wanje Bumire father nahi Ntabwo ari we papa wanje kuko wo abaye bacha kuko umwana w'ikimuga wavutse nta wundi utari nge avutse binyuze mu turema ngingo twawe bivuze ngo uri papa wanje mama we uyu mwana yavutse bamubyaje avutse ku turema ngingo tw'uyu mugabo ndabikunze absorb tiko jaga ibintu byose bino bigiye kumera sawa apmilgae Nakubonye ndetse ndi kumwe naye bivuze ngo uyu mwana ubwo ngubwo nyina avukana nande avukana na Rohit avukana na Krrish Nakubonye none mise mbone ibisubizo byanjye byose Mujemera ilaje bivuze ngo ndaza no kubona umuti wa kondisiyo yanjye Akito Muze rero ndaza kugukeneraho ubundi bufasha bukenya Make us help kaza Ubuhe bufasha Ubuhe bufasha Na bone Nyeneye umu musokoro wawe imisokoro yawe bon malo tunga nayigwe iyo misokoro karuna tu nana gufasha pe batuma busabwa naho ariko nawe ibyo uri gukora ukamenya kugomba kubihagarika he dunya jo tumne banaye ugomba kurimbura inosi yawe ntoya waremenye papa Kya main aapko dad bula sakta hoon? Isse na chwazo mu isse papa. Bula sakta. Chane rgo se ne kondi bukwit. Tu meri dad hai? Niga nanjuri papa wa anje nubgo na andezo ya winzi wa anchize ku isi. Terms and conditions. Baba ukwita papa na ana kondisi yuri mwunchire wa na amabugiriza. Bahut taklif ho ki aapko. Kyunki tab mein aapka DNA us bachche ke bone marrow se nikalunga jo is waqt. Yutaza kumi misokori yawe nari gukuramo imisokoro yuriya mwana puriya atwite ari we mwuzukuru wawe umwuzukuru wanjye yarasuko yapfuye utapele ariko natekereje ko eba unase pele oya oya zinda umwana aracyari muzima umwuzukuru wawe kubera ko puriya biri pase ari mu bubiko bwanjye ubu ninjye wamufunze urashaka kumubona muze baramumwereka bamwereka umukwe we mukazana okay banza masano banzi kinyarwanda batwika katururi ariko ya to puriya puriya ari ariya jo waha hai ura nagari puriya wabonye rero uri mu rugo meri manwar kaya undi uri mu rugo usanga puriya ni mutant nabohereje yaje yiyoberanije ikigira puriya safe puriya wanyawe ari hano kandi ararinzwe ndetse n'umwana twita ari muri condition nziza ndetse n'imisokoro y'umwana ihamakele hesfat ushobora gutekereza ko turi twenyine nonaha cyangwa hamare ushobora kudutoteza uko ushaka ukaduhohotera wone muzehe bitake yasu ariko naguze imbaraga y'amazamarira y'umupapa
नहीं जानते bitewe n'uburyo ari bukugereho yihuse cyane nyirumwana mama we imbaraga zacu niweze imbaraga zacu ndetse niweherezo ryawe nyirumwana yaje atarwiyambitse yaje nk'iyagatera yiyiziye umwana wanjye wa nyawe ari mu nzira za Krrish Krrish yaje mama we afite uburyo agenda burukama n'ubugenge ari n'amagazi ni gakigabo katurore Krrish yahageze arashaka umwana we bavuze ati naguze imbaraga z'amarira y'umubyeyi ushaka umwana we yazanye na ya ninja bita kaya yabonye ko yari ku ruhande rubi yatangiye gufatanya na Krrish wa mukobwa uretse mushwaratura nisadunda shyira kuyivavunira ku ivi rimwe njya nkubwira ati ngufashe navunira mu mavi n'ibiriya baba bavuga muze batangiye kumukuramo imisokoro umwana aratwika fite ubugeni dore amafeyeri ari n'amagazi katurore kaya nawe yaje kubitana n'iki uretse kigabo dore depoze isadunda ndapfuye nasadunda nagana kaninja kamwizirika munetse karavuna Krrish mfite buryo ki kwanyaguza amabagabo katurori uyu ya misukuru umaze gukura mu musaza baje kuyimutera arebe ko yakira kari kakuba pararize Krrish arihuse tarajya kureba mushyiramo ye nyuma ye kaje karabura ndapfuye kaje karabura uyu yaje kureba puriya Krrish ahari icyo bari kurwana kirabura bimeze bite kimucara kibara aragifata buretse musarara bari ibintu byose ni ugutegura uretse urebe kari karaze aragaswat ibintu byose ni ugutegura nakubitaga nateguye kari karagara arategura kanzanwi aratwi nimwe nta mwana unyara ku kabari Krrish aratwika kumba ari hano bamwoherereje yabonye umugore we nk'umana ni umugore we yajarira aranatwite umeze neza bebi zo yego hari n'uwo kurebye nabi mufoshe yararebye aha Krishna kari nta uri hano ari hehe rero katurori kari arahandi hantu yagiye bagiye gukuramo imisukuru ngo bayimutere barebe ko kari noneho byagaruka twika uwari paralize ibimuga biri kugenda do noneho najyaga mbatesha umutwe ndi paralize noneho ibaza umuntu bazahura ari muzima najyaga mbafata ku nda katurori ubu noneho ndi wese ariko iri shusho nsigaye mbaha muba muri kuribona cyangwa ni bimwe byayo injira papa dore ukuntu akurura si intebe ye muze ari mu kagare uretse ameze nabi nibwo bakimukuramo sukoro ubu nabonye ibirenge byanjye urumva umeze ute kari ngo iki kingoye mba ndi kuvugana na papa sibyo kivanga mu kiganiro arababara bagihinga batagira disipurine umuntu aravugana na muzehe umubyeyi kandi ntacyo wamugereranya nacyo mukamvangiro kambica mbega umugabo yahise abyica genda avugana n'umubyeyi umubyeyi nakubwiraga bariya bagihinga ni uko batuvangiye umubyeyi rero iri rero ni nk'itangiriro sibyo dadi amaraso menshi agiye kujya yameneka katurori yes ka yego kare
Kaya wakoze cyane. Thank you so much. Wakoze cyane. Tumhari wajah se. Kubera wowe. Mehrame. Rohit Mehira ari kumwe nanjye. Ab tum jaabiyo. Itugarukano. Angelia. Turuka wabari hose. Mene tumhe banaya tha. Garuka handi kuri ya facility hamwe nakuremeye. Hamwe nagukoreye. Dore do. Mugabo tangira kwiyambika ibyuma. Tabikoze. Mugabo yiyambika ibyuma. Mugabo yambara ibyuma. Hey. Yambara ibyuma. Mugabo yarubatse afite amafaranga yaragiye yubaka ahantu mu misozi. Ahantu mu misozi kumabuye ku rutare. Namwe muri abakire mwaragiye mwubaka mu misenyi. Mukobwa vayo. Yasadunda. Do. Mbege ninja. Kari. Mazine nyo kure mwita Viveko Buroi aratwi. Yakinnye filime nyinshi cyane. Dunia meva kusakar. Ese nago yishimiye kugaruka mwisi yawe. Kaya. Kureba kara ari kugenda. Kari we. Kaya. Abwo none ugiye kumutanga abamya nawe wibonera imbaraga za kari. Sanye kokatunga. Je kurimbura kiremwa muntu. Ndangiza ndeme ubwoko bw'ikiremwa muntu bufite imbaraga zidasanzwe. Iyi sigiye kubiyangi. Yakaba yarabaye yacisi kuva na kera. Ariko wahisemo inzira itandukanye. Sibyo? Mirayuki. Ubwo wangambaniraga. Si wangambaniye nka kwihorera. Kumbe hari undi waje. Krrish. Hey, Jantata. Narimbizi kugiye kuzana Krrish hano. Ya zaruri. Narimbizi. Onikale. Ormeye Jantata. Ndetse ibyo nanjye nibyo nashakaga gukora. Taratera. Kari gakubwa karagenda kavamo benshi niwe wakaremye itagafata mu bifaga ca urutirigongo urutirigonga araruca rimwe gusa ubundi na mwana unyara kukabari kubwa bamunaga mutsi y'umurenge wa ngoma musora vayiruka cyane arebe kubwa musore yasaye nk'uwimtangira umukobwa ari bameza ati umukobwa arumaze guhinduka buri abantu mwese rega muri babi ariko ikibi nabantu muguma muri babi mudashaka guhinduka nimwe kibazo naho ubundi ababi byo naribi kibi nabantu mutajya muhinduka mumenye ibibi byanyu Krrish numujinya bahat zarura padne wali hai nasuon ki uraza gukenera marira yawe cyakira ko buya sevinze buyibikiye naga igihe cyo kurira kiragera uraza kuririra so papa wawe sorry eh hey, nako papa wacu nje nawe papa wanje nawe yego haye je nawe turabavandimwe bro yeah. Abahungu babiri bahuriye ku mubyeyi itandukaniro rihari ni Wari umwana wavutse ku rukundo Dr. Arya Genda umwana wavutse ku busazi bwa Dr. Arya Ine yarana Baza papa wawe nimbuta nyizera ko nanjye atambyaye Nanjye batankuye muri we Baza kureba se Papa Nesifinka Icyo nabukwemo ni misokoro mu mubiri we Nta kintu yarababara Papa we Papa we nabasha kubaho Dunia nahira yi Krishna Uyu mugabo nabasha kuba isiri burangire Abibitis None se muze uri gusaba umwana umwe ngo yice undi mwana wawe Yeah I like it Ndabikunze Apiecha Icyifuzo cyawe ndaza kucyubahiriza papa Krisha arumva Abana bagomba kwicana Krisha vayo Punch Hey Tibi nakora afite ukuntu yihuse cyane Krisha tera wapi Uretse Nta mwana unyara ku kabari Arabanguka aragitera Krisha arabanguka aragitera Hey Krisha Negero mwana Vayo wapi Subizariya Krisha bamufatisha ibyuma Igabo kirano gikontrola ibyuma kitabikozeho Kirangije Krrish Kigabo kigukubita kitagukozeho Akandi kanya kikagukubita kiguteruye kikakwima umwanya wo gutora amabuye Mbega iki kigabo kiratwika Katururi Cyagize gutya gikura y'ibyuma Gikura y'ibyuma Katururi Kora y'ibyuma Hey Krrish arakubitwa
bimeze bite? Krrish yarakubiswe. Krrish yarakubiswe. Yeah. Krrish gikura y'ibyuma byose. Kirabimushumuriza dore ibyuma cyamurunzeho. Sinzi ko ariwe wabasha kurokoka. Krrish yarakubiswe. Kigabo cyiza kimusatira. Gifite ibibara gakira na guruka. Do. Kimuri bubi. He, kiranaseka kurya giseka nabi. Bimwe rushi. Rushi. Hey, papa arareba. Umwana we Krrish ari gukubitwa. Bari kumukubita bamuteruye ku buryo batari kumwana kanya ko gutora amabuye. Katorori. Merijit. Tumhari or tumhari bacche ke ant. Yatsinzi yangiraza kugaragazwa n'urupfu rwawe ndetse n'urupfu rw'umwana wawe. Yagasani. Krrish. Es vanchka koi anchnaidene tu. Nta numwe mu muryango wawe uri buze kurokoka. Krrish baravuna. Bamukandagiye mu gatuza. Yeah. Krrish nuko byagenze. Krrish baramurangije. Krrish kiramwishe. Ndetse kiranamubwiye ati nta muntu wo mu muryango wanyu uri buze kurokoka. Krishna. Krishna. Nuko yapfuye. Thank you dad. Leba papa. Akica. Icyifuzo cyawe nkigize impamo. Abapko mharniki. Unoro narubwa ari ngombwa kunyeneye kukwica. Kyoki hapke sachi pete ki mo. Kubera ku rupfu rw'umwana we wanyarwo. Kine na hite. Narwo ubwarwo ruri buze kukwicira. Nuko cyaciyeho. Uya turupfu rw'umwana wawe ubwarwo rurakwicira. Krishna. Krishna. Krishna, Guruka. Krishna. Guruka. Krishna. Yeah. Krishna. Krishna. Krishna nuko ibyo byagenze nuko yapfuye. Muzera arebye. Cya gistati cya Krrish. Dore ngo barakirimbura. Cya gistati bari barashyize mu mugi. Barakirimbuye. Yisi umuki hagati bose babireba muri rompu kuri cya gistati abantu barareba polisi zivayo katorori itangazamakuru riba rivuyeyo abapolisi bavayo ewana white tv na yivayo iyo ni youtube channel itwa white tv usanga amakuru y'ubwenge mwibuke no kujya kuyireba mukore subscribe imbundi kigabo kirazihengamisha abanyamakuru ba white tv barabireba bira bintu nabibonyera imbunda barazihengamishije bahita ba kamera dore kigabo dore foto kamera kirazibambura izo kamera za white tv muzizane hano genda ni kamera kanitwikire kanitwikire je mutazana byediti logo ko jiski zarura wo mwese mwajyaga mubona ngo nibyiringiro byanyu wawe ndi mwishingikirizagaho ne martia he kari ya murimbuye Krrish wanyu namwishe abantu barikanga abantu babonye ikibazo nk'iki babiringiye Krrish none Krrish yapfuye ahita se Bene Krishko. Krrish namugize wa wundi upfira abantu. Orabari he. Ubungubu. Agiye gukurikira puri y'amahira gupfa. Munzanire puri y'amahira. Ako kanya. Abashinzwe umutekano. Special force. Aho polisi ya nanewe bafayo. Bimeze bite. Mere bas anime jitna ziyada fakta. Uko atinda kungeraho puri y'amahira umugore wa Krrish. Ko. Niko mwese ndibuze kubatoteza mbahemukira. Sibyo? Abarebesha kamera arabanza azamura imodoka
atayikozeho abantu babireba kuri televiziyo live kuri YouTube channel yitwa White TV mu modoka arabushwanyaguza abugira uburere bwa kajugujugu bwa special force abuturitse atabukozeho ibi ni ibikibanyarwanda muzeye yaje yakunino muzeye yaje anarabona izuba rigiye kurasa muzehe yabonye izuba rigiye kurasa abona indererwamo ziri hano z'ibimene nyinshi umwana we yapfuye muzehe yarebye hano fata ya bike yari yarakoze ngo ishobora kuba yakorana n'imbaraga z'izuba ikaba yagarura ikinyabuzima cyasaga nk'aho cyarangiye atangira kuzirebesha hano arebe bwa bufumbuzi bwe nimba bwazura umuhungu we n'imbaraga bavuga ati zituruka ku mirasire y'izuba umuntu ashobora kuba yashyira ku murongo neza ikaba zazura uwapfuye cyangwa se ikimera cyapfuye yifashe imbaraga z'izuba izuba ryaraje ripima muri ya bike rirangije riboneza mu rubavu rw'umwana wapfuye Krrish gusa zira mbaraga ngo hari igihe ziza ari nyinshi ubwo zikagushwanya gusa ugapfira rimwe keretse ngo ufite filitire kandi iyo filitire bisaba ifite ubwonko ibashe kuba yabara imenye ngo haragenda imbaraga zingana gute z'imirasire y'izuba hasigara izihe izidakenewe zakwica umuntu zigume aho izazura umuntu zize imbaraga zabaye nyinshi zitangira gutwika Krrish muzehe arabibona imbaraga zimaze kuba nyinshi zatwika Krrish agapfa gasani zitangira gutwikana imyenda ye muzehe arabibonye akeneye filitire kandi yaratubwiye ngo ni filitire ifite ubwonko ati filita ifite n'ubwonko iyo yonyine ishobora gutabara Krrish kugira ngo imirasire y'izuba imbaraga zigera kuri Krrish zibe ari imbaraga zibaze ziri mu rugero zitaze ari nyinshi zikamushwanyaguza nk'uko cya kimera twatangiye gishwanyagurika arabigenza ate zehe ndakwinginze mana muzehe yatangiye kwitabaza imana katurore muzehe azi imbere ya rwa rumuri we abafiritire mbega imbaraga zimunyuremo aba nk'akayunguruzo we ageni ziri bujye kuri Krrish ariko ubwo ni ukuvuga ngo uko byamera kose we ziramwica imbaraga ziri mu rugero ziringaniye zatangiye guca umusaza zerekera muri Krrish za mbaraga zishobora kuba zamuzura ariko sinzi ni ubushakashatsi umusaza yari yarakoze Krrish wari wapfuye atangira kunyeganyega hey muzehe yigize akayunguruzo Krrish atangira kunyeganyega Krishna tuma priyatko kabi ntuzigere utekereza kuri wenyine kyoki kuri matare kuko buriya nta muntu n'umwe ujya upfa ubugingo n'imbaraga buriya zirihindura zikava mu mubiri umwe zikajya mu wundi ndetse ubuzima bwacu bwa mbere bugaruka mu bundi buzima bushya niko abantu bizera ibintu bya reincarnation bizera se bya incarnation zagaruka mu bundi buzima bwawe imbaraga zacu zongere zihuze nge nawe iteka tuzahorana ndetse uzaguma ndi muzima muri wowe no mu bitekerezo byawe ndetse iteka nawe uzaba mu migisha yanjye bimeze bite uri umubyeyi aguha umugisha muzehe imbaraga zaramushwanyaguje gusa umwana warazutse hey Krrish nubwo azutse ariko nta kabaraga afite Krrish dore amarira uyu bamubwiye ngo nataza ni umugore wa Krrish barica abantu bose byabaye ngombwa kavayo hey yigemuye kivayo kigabo nacyo kivayo mu gica ufashe kizi ko kishe Krrish gusa tubonye bamuzura we uya mugore ni tumuzi mama umva kana mama ngwina ariko ndakwiyamye mama ndekura umugore w'abandi ntabwo bamwica ngende tugendera tumugabo wayigeze kuntabara twijyane none natwice turi babiri mbe umugore wa Krrish Krrish twese yagiye dutabara ushaka kwica umugore wa Krrish n'umwana we none natwe twese atwicane abaturage hano bari basigaye bakunda Krrish cyane ntacyo atabakoreye kandi nta gihembo yigeze abaka ni ukubafasha ibigoryi by'amarangamutima arabiyobeje kirema korongo itaraho ni abantu umwe mudafite kirengera bimeze nk'amasazi kuri njye
nashkwanya guzigiye cyari cyo cyose sipacha ni gute mwatabara uwo mugore John Baker ne turatanga ubuzima bwacu kubwe oya John ubuzima bwawe nibwo turi butware kurwana ndabikunze uteseho bacana ufite kwiyemera mukuntu utadukyawa kuba ndi mutosebe maziki Krrish yavuze ko muravare w'ingenzi nacyawunyiganyiza n'ubushake iki ni gihe cyakari cya Krrish cyararangiye Krrish ko murava na courage biba muri twe ntago wabyica biba muri twe cyatwe watwica ariko Krrish azaguma ari muzima Krrish kugeza igihe ubwo burumwe muri twe twese uzatwica Krrish azaguma muri twe umugabo yagize gutya kumva abantu bana magambo batangiye kumubwira mabi ati Krrish aba muri twe iyo yaba yarapfuye azaguma muri twe aboherereza ibyuma bose abice dore umugabo bose aboherereza ibyuma ngabice ibyuma byari bigiye kubajomba birahagarara burumwe ikigabo cyari cyamugene yakuma akuma ke ibyuma byanga kugenda cyacyana cyari cyagiye no kwihisha bega urwana rwatwikaga kumbe byuma byaje rujya kwihisha umwana yararebye arasika bimeza bite nyiri umwitero we uyu mwana ari kureba iki nyiri umwitero we bimeza bite dore umwitero uyarahindukira bimeza bite kureba inyuma ye rengera umwana dore ifoto dore ifoto Krrish agira gutya karya ni ifoto yaraje abanza kurya ni foto umujyi hagati we kari we ugize ubwoba se bigenze ute ko mbona uhabye hey Krrish agarutse arenze afite umujinya ahindukiza bya byuma abyohereza kwa Krrish Krrish arabanza arabibona abisubize atabikoze ikigabo kirikanga Krrish agarukanye imbaraga zidasanzwe kubera za mbaraga zizu yewaga ikigabo kirabanza gicaho hey kibonye bikazi Krrish agira gutya dore imbaraga noneho ziyongereye aritupa kurikira ikigabo bimeze bite mujyi hagati Krrish yakurikiye nahujya ndacitse tekinike ya nyuma ni ugucisheni nahujya aragikurikira hey Krrish yongera amakavitensi mwana ari namagazi we niyo ari kuguru kubona moko harimo tukoriyo harimo ukuntu mu mujyi kct barazenguruka yakiniza yagifashe ku gakano patch agikubita giteruye acima umwanya wo gutora amabuye katorore very patch arabanza ari fora yitonze dore utukoriyo uyu mwana afite ubugeni avayo gifata mu ngoto taje barayisenya barayisenya buriya inzovu zirwana ibyatsi birarenganira patch kigabo yaragiye aragikubita akima n'umwanya wo gutora amabuye kigabo gikubita giteruye funira mu mavi bimeza bite dore kigabo hey patch hey mu kirere uretse katurori bose ni babi hey barafukana manuka muri kaburimbo ya mihanda yacu barayangiza ibikorwa remezo barabyangiza ibikorwa remezo none se bigenza gute ibikorwa remezo ni Yesu na Satani bahuye ngo baturage nabo nta makuru baba bafite ibikorwa remezo baracyabyangiza dore ubutaje bw'abataje bw'abakire tuba twarubatse buduhenze bari kubukeneramo dore amafaranga ukuntu bari kuyakeneramo kiki kimwongera umugeri taje y'umukire arayangiza buriya n'ubu miliyoni bw'abagabo bari kukiniraho ubutaxi bwatiri kuri ibi abona amataje atangiye kugwa ibikorwa remezo mwana vayo kiki shwanyaguza amabuye bimeze bite uyarareba musubira inyuma warwana ari no gutabara abantu mwana ari n'amagazi narakubwiye ngo ndacyari n'ubugeni ndacyari no tukoryo umunsi ku wundi ikigabo cyaje hano gisunika etaje mwana babuye agiye kugwira abaturage ari kuyangiza arebye abona ikigabo gitangiye kugwisha amataje etaje zuzuye abantu mwana arabibona avayo ni Krrish aratabara ati etaje yuzuye abantu barayisunitse umugabo araza agasunika nka ka kct kakagwa yafaye abantu bose bagiye kugwa akagurupe k'abantu nka 20 akagaterurira rimwe muri aho ndashe
ibikorwa remezo dore miliyoni z'abakire hariya ntiwamenya n'ujya kuregera ngo akwishyure wapi dore taje zingagari hari ingagari itecwa n'umutima umwana akomeza azenguruka kugenda utabara abantu etaje arayikorera umugabo yikorera etaje ku bitugu bye uyu aramureba icyo kiva yereka mufatirane mu gihe ari gutabara abantu Krrish ari kumanura etaje gahoro gahoro dore ngo kiramufata dododo cyaramutamitse kiramutamitse cyaramutamitse Krrish ari gutabara abantu Krrish akunda gutabara yaremera kubitwa ari etaje itagusha abantu hasi ayimanure gake gake mpaka igeze hasi KCT yose yuzuye abantu dore umwana ngo arayimanura gake gake ayishyira ku gakanu cyamufoshe etaje arayifata ayimanura gake gake etaje yuzuye abantu dore ukuntu bari gukinira ku mafaranga y'abakire nako bakinira kuri kredi z'abakire nago kureba hasi hari akana gato kataragira gahunda i Kigali katazi ngo Kigali yobo wite nyine twa twana tw'uduhinje kaba katazi bijya mbere kataramenya uburyo amafaranga yatubanye ubuki Katururi umugabo wanjye ariye ubwo abandi bari kwiruka yaje kwishakira umugabo bagaba arabizi barabuze Katururi yo kari nanjye umugabo umwe ku mumumbe dore kari dore beto ukuntu zinaga ibice bya beto umusore kumbe yagerageje atabara abantu ndetse araza yunama iruhande rwa ka gahinja byibura rebe ko kano gahinja nta cyakica ni umusore we buri gihe bari gufasha abantu yishakira imigisha n'ubundi arabizi ko gakondo yatari ku isi akura nanjye nkora ibyo nkora vuba kuko nzi ko gakondo yanjye ntago ari hano ku isi niyo mpamvu ninja ngira gutya ngiye nkanatwika nkazibwiza ukuri gakondo yanjye ntago ari ku isi Katururi yarakubiswe koko Krrishna na chanagrana mbega ukuntu umuryango ngiye kwihuza ari byiza sate umuryango turahuye ngewe murumuna wanjye nimba atari mukuru wanjye noneho n'umugore we nakana umuryango urabona tudahuye none se nice nde bwa mbere papa nice papa ya cyangwa bace nice kano kana batwite umvugira umwana uyayita se irebe dom self ikuri ikiremwa muntu gisanzwe nyagambeda umwana usanzwe uraho bega urasanzwe uri papa w'umunyantege nke kurayiguma tera mu nda y'umwana batwite tarateru yatabara uruhinja rwe n'undi munsi imiryango kuba ndi umuntu ntago ari intege nke ntabwo nizo ntege nyinshi mfite kuba ndi umuntu kuko mfite imigisha ya buri mupapa wese mfite urukundo rwa buri mwana wese wo muri iki gihugu barankunda ababyeyi birirwa basabira Krrish imigisha nakurira nanjye mba nicaye nkabona abakecuru baranyandikiye ngo roka imana igihugu umugisha udukorera umuti iriya migisha usanga ariyo ngendera ugasanga buri munsi ndatwika bamufatishije kuri sumaku si we wambaye ibyuma yambaye ibyuma zingo ni ugutwika bamufatisha sumaku mwana vayo dore gipfunsi amukura iryinyo amukura iryinyo amukura n'ibyuma kubita ku mutima kura amenyo imwe Krrish amumena umutwe turi gipfunsi aramufata arabanza amukura hano kuri iyi sumaku yamufashe Katururi Krrish aramunaga ukamodoka aragifata vayon araterura depoza arongera aramusubira depoza ku kamodoka mugabo yarakubiswe amukubita muteruye umuhanga gukubita nakubwenga gukubita guteruye ku buryo utazabona n'umwanya wo gutora amabuye Krrish ari n'ubugeni Krrish ari n'udukoryo Katururi ikigabo nuko cyaguye mu bifera beto mugabo nuko byagenze ni kare Krrishna kiraho baramutera Krrish
Chigabu ntago kirapfa cyamukubise fera beto mu bifu siri prize kuri Severante sinyiguhaye uko cyamujombye Krrish amanuka ryo Krrish nahaguruka Krrish na kigabo kiwe kiracyari cyose abo bafutse nibo bonyine bashobora gupfa kandi njye nago navutse bikaba baramuremye bamukuye muri DNA z'uriya mugabo rero njye nago napfa yikuramo dufera beto ahita aseka yarasetse nanjye mpita nseka seka nabi gusa ntaba yaborosheje Krrish yakuyeyo yakuyeyo ya karamu ya papa we areba ibirahuri biri hano wibuke ino karamu ari ukuntu ikorana n'izuba ari amashanyarazi ukaba yohereza mu kintu akaba cyashwanyagurika imbaraga zibaye nyinshi Krrish yarabanje arakibara ahita avayo yihuse cyane dore utukoryo uyu mwana arategura afite uburyo cyategura yabonye izuba rije rikubise mu birahuri by'amayetaje byagiye bimeneka ahita rikubita muri ya karamu ye neza aragenda afatira ifoto mu kirere za mbaraga za ya karamu na za mbaraga z'izuba bihuriza hamwe imbaraga zose zimaze kugera mu ikaramu utagira ngo ukurikire filimi iki kirareba none bira ni ibicyo akoze Krrish afite ubwenge aba yateguye za mbaraga zerekeza mu kigabo n'imbaraga yose idakontorowe aho kugira ngo ube muzima ziragushwanya gusa ikigabo cyarasetse kiramuseka izi mbaraga se misenseka kiramuseka imbaraga zitangira kugica intege imbaraga z'izuba ikigabo gitangira gushonga umugabo abigikoma atangira gushonga uko ikibi cyaba gifite imbaraga zingana kose icyiza gihora gitsinda ikibi ibyo by'ubugomba kubimenya uko wakora ibibi byose icyiza birangira kigutsinze niyo mpamvu twe twashyize imbere gukora ibikorwa byiza kuko twamenye ko gakondo yacu atari ku isi ikigabo ni uko cyashwanyaguritse do cyabaye igikoma menya uyu mugabo yanywaga igikoma we kandi igikoma buriya kijya no kuri serivu yibutse pamubwira ati Krrish ntuzigere utekereza kuri wenyine kuko nta muntu ujya upfa hamesha satre iteka njye nawe tuzahora turi kumwe n'amagambo papa yamubwiye mbere yo gupfa tuzahora ndi muzima muri wowe ndetse no mu bitekerezo byawe ndetse nawe iteka uzahora uri mu migisha yanjye Krrish yaramaze guhagarika ikibi bita kari cyari kimaje kuzonga isi iki ni igice cya gatatu cya Krrish tukiri kureba ndetse ntabwo kirarangira barakwereka Krrish na hashize amezi atandatu Mr. Krrish nta muntu uzi ko ari we Krrish yabigize ibanga atabara kwaje Mr. Krrish congratulations felicitasiyo wabyaye umuhungu ubu noneho wakwinjira kumbe Krrish yibarutse yabyaye akana k'agahungu Krrish yaribarutse kwibyara ubundi biranezeza singuhaye album Krrish yaribarutse Krrish yaribarutse uyaraseka bada iwan ubundi umugore n'umwe ku mubumbi ninjye washatse umugore abandi bacumbikiye abagore umva ariko umwe n'umugore we katorori bada gosh papa ya dif nakifuje ko papa yakaba yari hano akabona umwuzukuru we n'ubundi ari hano papa wawe umwana wacu twabyaye namwitiriye sogokuru we Rohiti wapfuye kana yabyaye akise Rohiti uyu guhindukira buri umwana we umwana nimba agiye ni umwana ukivuka nimba bamwibye umwana wacu ari hehe umwana agiye wari ukivuka uruhinja rwa Krrish umugore kureba muri parafo abona umwana niho hari yaririye ifoto dore umwana wacu nimba yavukanye ibaraga bidasanzwe nawe wararebye abona umwana ari muri parafu nyagasana ari gukina n'imbeba mbega umwana ibibaraga avukanye n'ibya papa ubu nzabivamo twasize Krrish yibarutse umwana wumvaga ni namba uno hirya iyo nino ndacyari wa musore ushimwa n'imana n'abantu ndetse abazi ntibangereranya
abamenye nibanshidikanyaho the sheriff w'umujyi wose wicaye muri bizi filime imana igumugisha ndagukunda cyane ndetse Krrish yakomeje akazi ke ndetse buri giye abarinzi umujyi iranaza kubanira karindi rondo akareba igisambo giteza akavuye mu mujyi kwasize arinzi umujyi igice cya kane ni cyiza muri rock entertainment tuzahita tukikugezaho wibutse ukeneye kwamamaza uhamagara ku cyicaro gikuru cy'agasobanuye 0785683 1 iyo ni nimero y'akazi gusa nta nubwo ari njye uyitaba